iki gikorwa cyahawe izina rya Naki, Nairobi Kigali, amazina y'imirwa mikuru y'ibihugu byombi u Rwanda na Kenya, mu rukerera rwa tariki ya 18 mu kwezi kwa 7 mu 1997, igikorwa cyaratangiye. Mu gukorwa kw'iki gikorwa cya Operation Naki, harimo ibanga rikomeye cyane, kuko mu kugitegura umushinjacyaha mukuru w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriho u Rwanda ICTR, icyo gihe wari umunyakanada Louise Albor, ntigeze atangariza inzego z'umutekano za Kenya abazafatwa abari bo. Abari kuzafatwa bari bazwi na bake cyane. Impamvu Madame Albor yabigize ubwiru ni uko yari afite impungenge z'uko bamwe mu bayobozi b'inzego z'umutekano za Kenya bashoboraga gukoma mu nkokora icyo gikorwa bagakingira ikibaba abakekwaga. Mu gutangira igikorwa rero, muri icyo gitondo cya tariki ya 18 z'ukwezi kwa 7 1997, habaye akanama gato ku biro bikuru by'igipolisi muri Nairobi. Iyi nama yari igamije gutanga ishusho ku gikorwa ndetse no kugaragaza uko biri bukorwe. Abari aho bagabanijwemo amakipe ajyanye n'umubare wabari bagiye gufatwa. Buri kipe yabaga igizwe na bamwe mu nzego z'umutekano za Kenya bagombaga gufata abakekwa. Habaga harimo umunyarwanda uzi neza ugiye gufatwa kugira ngo aze kwemeza koko ufashwe ariwe koko. Abandi babaga muri iyo kipe bari bashinjacyaha n'abagenzacyaha b'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriho u Rwanda ICTR, babaga bakurikirana icyo gikorwa isegonda kurindi. Abakekwaga bari bagiye gufatwa bari bakiryamiye batuje nk'ibisanzwe kuko hari mu gitondo, ariko mu kanya gato ntago bashije kumva neza ibyarimo bibabaho. Abakekwaga batangiye gutabwa muri yombi umwe ku wundi mu kwihuta kwinshi, bahitaga basomerwa ibyaha bashinjwa bagahita banamenyeshwa uburenganzira bwabo nk'uko bigenda mu mategeko iyo ukekwaho icyaha akimara gufatwa, Miranda warnings. Mu burenganzira babwirwaga harimo ko barafite uburenganzira bwo kugoma guceceka, ntibagire icyo batangaza kuko ikivuze cyose gishobora kuba ikimenyetso mu rubanza, harimo ko bafite uburenganzira mu kunganirwa mu mategeko ndetse n'ibindi. Ako kanya bahise burizwa imodoka z'inzego z'umutekano za Kenya bajyanwa aho bagombaga kurindirira kugira ngo bahite boherezwa i Arusha muri Tanzania. Iyi Operation Naki yabashije guta muri yombi abantu 8 aribo wari Minisitiri w'Intebe wa Guverinoma y'Abatabazi Jean Kambanda. Jewe Yohani Kambanda, ku izina ry'Imana ishobora byose, ndahiye u Rwanda ko nzatunganya imirimo nshinzwe, ko nazahemukira Repubulika y'u Rwanda n'umukuru w'igihugu, kandi ko nzaharanira ibyagirira avuka Rwanda bose akamaro, nubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Wari Minisitiri w'Umuryango n'Iterambere ry'Umugore muri Guverinoma y'Abatabazi Madamu Paulina Nyiramasuhuko. Madamu Nyiramasuhuko Paulina, Minisitiri w'Umuryango n'Imibereho Myiza y'Abategarugori. Umuhungu wa Paulina Nyiramasuhuko witwa Arsène Shalom Ntahobali wari ukuriye umutwe wa parakomando mu gisirikare cy'u Rwanda FAR, warizwaga mu kigo cya gisirikare cya Kanombe, Major Aloyizi Ntabakuze wari umuyobozi wa G3 mu ngabo z'u Rwanda FAR mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi, General de Brigade Gracien Kabirigi wari umuyobozi akaba n'umunyamakuru w'ikinyamakuru cya Kangura, Ngeze Hassan wari Prefe wa Prefetura ya Butare mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi, Sylvain Nsabimana n'uwari umunyamakuru wa Radio Televizio de Mille Collines RTLM George Lugiu, akaba ari we munyamahanga wenyine wari ku rutonde rw'abashinjwaga n'urukiko rwa ICTR ashinjwa kugira uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi, utarabonetse ngo afatwe, kandi nawe yari mu bashakishwa cyane muri Operation Naki ni Kabuga Felicitane, ngo bagiye kumufata iwe aho yabaga basanga adahari. Yari amenye amakuru kera cyane ahungishwa byihuse namwe mu bari mu nzego z'ubutegetsi mu gihugu cya Kenya. Muri aba bafashwe muri Operation Naki Nairobi Kigali, ese ubundi bari bantu ki? Uruhare rwabo muri Jenoside yakorewe Abatutsi rwari uruhe? None byabagendekeye bite bamaze kugera i Arusha muri Tanzania? Wowe ukurikiye ibyahishwe, reka tubikubwire umwe ku wundi n'uburyo byabagendekeye. Uwo duheraho wari uyoboye uru rutonde rw'abafashwe muri Operation Naki ni Jean Kambanda. Ku itariki ya 8 mu kwezi kwa 11 mu 1994, akanama gashinzwe umutekano ku isi mu muryango w'abibumbye mu mwanzuro wako wa 1955 kemeje gushyiraho urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriho u Rwanda i Arusha mu gihugu cya Tanzania. Ni urukiko rwari rufite inshingano zo gucira imanza abari barakoze ibyaha bya Jenoside, ibyaha byibasiye inyokomuntu ndetse n'ibyaha by'intambara byakozwe kuva tariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere kugeza tariki ya 31 z'ukwezi kwa 12 mu 1994. Uru rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriho u Rwanda rwajyanywe i Arusha muri Tanzania. Ni umujyi wari ufitanye amateka yihariye kandi akomeye n'u Rwanda, kuko kugeza icyo gihe
uyu mugi wa Arusha ni nawo wari warakiriye imishyikirano y'amahoro yahuzaga leta y'u Rwanda na RPF Inkotanyi mu kazi kakozwe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriye u Rwanda ya Arusha muri Tanzania mu gihe gisaga imyaka 20. Kimwe mu bikorwa byakozwe n'uru rukiko no gucira imanza bamwe mu bari bakomeye mu butegetsi kandi bagize uruhare rukomeye mu gutegura no gushyira mu bikorwa umugambi wa genocide yakorewe Abatutsi. Abo bose bari barafatiye mu bihugu bitandukanye bari baragiye bahungiramo cyane cyane ibyo ku mugabane wa Afurika. Mu kiganiro ibyahishwe cyo kuri uyu munsi reka tugarukwe kuri kimwe mu gikorwa gihambaye cyo gufata abagize uruhare muri genocide yakorewe Abatutsi mu gihe 1994 cyahawe izina ridasanzwe rya Operation Naki. Iki gikorwa cyabereye mu gihugu cya Kenya. Naki nk'uko byumva mu Kinyarwanda ni impine y'amazina y'imirwa mikuru ibiri y'ibihugu byombi Nairobi muri Kenya na Kigali mu Rwanda. Operation Naki, iki ni ikiganiro ibyahishwe ukurikira ku Ntsinzi TV. Iki wakiguteguriye nk'uko bisanzwe ni Prudence Nsengumukiza afatanije na Bizimana Christian. Kugira ngo igikorwa gikorwe kigere ku ntego byaturutse ku makuru yari yaratanzwe na bamwe mu bantu batandukanye aho bakoranye n'ubushinjacyaha n'ubugenzacyaha bw'urukiko rwa Arusha. Aba barimo n'Itegeka Dieudonné wahoze ari umubitsi w'interahamwe ku rwego rw'igihugu yaje gutanga amakuru yagiye ashingirwaho na basaba byinshi bitandukanye. Asaba ko umuryango w'uhungishizwa mu gihugu cya Canada nawe ntazakurikiranwe ngo yewe yasabye ko yahabwa n'amafaranga menshi ataragarutsweho mu mubare byose byemererwa n'urukiko mpuzamahanga rwa Arusha kugira ngo rukundire ubone amakuru rwa rukeneye kuri abo bantu batabwe muri yombi. Harimo kandi Ruhumuriza Feneas wari vice president wa mbere w'interahamwe mu gihugu n'abandi batandukanye bagiye batanga amakuru bose bagiye bagaragaza ko hari ibihugu byinshi byari byishemo abantu benshi bakoze genocide bakayobora ndetse bagakira mu bikorwa umugambi wa genocide yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Igihugu cyagarukagaho cyane na benshi muri aba batangaga amakuru ni Kenya. Inzego z'ubutabera n'iz'umutekano za Kenya zasaga n'izidafite ubushake bwo gufata abo bantu. Muri aba bavuga bari mu gihugu cya Kenya harimo na Kabuga Feliciane ukekwaho kuza ku isonga mu mugambi wo gutera inkunga genocide yakorewe Abatutsi. Kabuga yabaga mu gihugu cya Kenya muri icyo gihe bivugwa ko yari afite ubucuti bukomeye kandi bwihariye n'abayobozi bakuru b'igihugu cya Kenya kugira no kuri perezida w'igihugu cya Kenya Daniel Arap Moi. Muri icyo gihe hari amakuru yagaragazaga ko umubano w'u Rwanda na Kenya utari wifashe neza bikanakekwa ko ariyo mpamvu Kenya yari yabaye nk'ijuru ku bari barasize bahiye ku Rwanda muri genocide yakorewe Abatutsi. Mu kwezi kwa 1997 Paul Kagame wari vice perezida mu Rwanda na minisitiri w'ingabo w'u Rwanda icyo gihe yasuye igihugu cya Kenya ndetse agirana ibiganiro byihariye n'uwari perezida wa Kenya nyakwigendera Daniel Arap Moi. Ntawamenye icyo bombi baganiriye mu biganiro bagiranye gusa ikizwi neza kandi cyagaragaye nuko Paul Kagame wari vice perezida w'u Rwanda akiva muri Kenya ubuyobozi bwa Kenya bwatangiye kugaragaza ubushake bwo gukorana n'urukiko mpuzamahanga rwa Arusha. Abanyamakuru benshi n'abashakashatsi bagaruka kuri Operation Naki nk'umufaransa Gérald Prunier we yabigarutse ati Operation Naki cyari igisubizo cya diplomasi ihambaye yo ku rwego rwo hejuru yabaye hagati y'u Rwanda n'igihugu cya Kenya. Rero ku bufatanye bw'inzego z'umutekano n'iz'ubutabera za Kenya zifatanije n'ubugenzacyaha ndetse n'ubushinjacyaha bw'urukiko mpuzamahanga rwa Arusha ndetse utibagiwe n'inzego z'ubutasi z'u Rwanda hateguye igikorwa cyo guta muri yombi bamwe mu bari bafite amazina aremereye yari ku myanya y'imbere mu gihugu mu gihe cya genocide yakorewe Abatutsi bari no ku rutonde rw'imbere yewe mu bashakishwaga cyane n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha. Iki gikorwa cyahawe izina rya Naki, Nairobi Kigali, amazina y'imirwa mikuru y'ibihugu byombi u Rwanda na Kenya mu rukerera rwa tariki ya 18 mu kwezi kwa 7 mu 1997. Igikorwa cyaratangiye. Mu gukorwa kw'iki gikorwa cya Operation Naki harimo ibanga rikomeye cyane kuko mu kugitegura umushinjacyaha mukuru w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriwe u Rwanda ICTR icyo gihe wari umunyakanada Louise Albor ntigeze atangariza inzego z'umutekano za Kenya abazafatwa abari bo. Abari kuzafatwa bari bazwi na bake cyane. Impamvu Madame Arbor yabigize ubwiru ni uko yari afite impungenge z'uko bamwe mu bayobozi b'inzego z'umutekano za Kenya bashoboraga gukoma mu nkokora icyo gikorwa bagakingira ikibaba abakekwaga. Mu gutangira igikorwa rero muri icyo gitondo cya tariki ya 18 z'ukwezi kwa 7 1997 habaye akanama gato ku biro bikuru by'igipolisi muri Nairobi. Iyi nama yari igamije gutanga ishusho ku gikorwa ndetse no kugaragaza uko biri bukorwe. Abari aho bagabanijwemo amakipe ajyanye n'umubare w'abari bagiye gufatwa. Buri kipe yabaga igizwe na bamwe mu nzego z'umutekano za Kenya bagombaga gufata abakekwa. Habaga harimo umunyarwanda uzi neza ugiye gufatwa kugira ngo aze kwemeza koko ufashwe ariwe koko. Abandi babaga muri iyo kipe bari bashinjacyaha n'abagenzacyaha b'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriho u Rwanda ICTR babaga bakurikirana icyo gikorwa isegonda kurindi. Abakekwaga bari bagiye gufatwa
bari bakiryamiye batuje nk'ibisanzwe kuko hari mu gitondo, ariko mu kanya gato ntago bashije kumva neza ibyarimo bibabaho. Abakekwaga batangiye gutabwa muri yombi umwe ku wundi mu kwihuta kwinshi, bahitaga basomerwa ibyaha bashinjwa bagahita banamenyeshwa uburenganzira bwabo nk'uko bigenda mu mategeko iyo ukekwaho icyaha akimara gufatwa. Miranda warnings. Mu burenganzira babwirwaga harimo ko barafite uburenganzira bwo kugoma guceceka, ntibagire icyo batangaza kuko ikivuze cyose gishobora kuba ikimenyetso mu rubanza, harimo ko bafite uburenganzira mu kunganirwa mu mategeko ndetse n'ibindi. Ako kanya bahise burizwa imodoka z'inzego z'umutekano za Kenya, bajyanwa aho bagombaga kurindirira kugira ngo bahite boherezwa i Arusha muri Tanzania. Iyi operation Naki yabashije guta muri yombi abantu munani, aribo wari minisitiri w'intebe wa guverinoma y'abatabazi Jean Kambanda, wari minisitiri w'umuryango n'iterambere ry'umugore muri guverinoma y'abatabazi Madame Pauline Nyiramasuko, umuhungu wa Pauline Nyiramasuko witwa Arsène Charom Ntahobali, wari ukuriye umutwe wa paracommando mu gisirikare cy'u Rwanda FAR, warizwaga mu kigo cya gisirikare cya Kanombe Major Aloys Ntabakuze, wari umuyobozi wa G3 mu ngabo z'u Rwanda FAR mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi General de Brigade Gracien Kabirigi, wari umuyobozi akaba n'umunyamakuru w'ikinyamakuru cya Kangura Ngeze Hassan, uwari prefet wa prefetura ya Butare mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi Sylvain Nsabimana, n'uwari umunyamakuru wa Radio Televizio de Mille Collines RTLM George Logiu, akaba ariwe munyamahanga wenyine wari ku rutonde rw'abashinjwaga n'urukiko rwa ICTR ashinjwa kugira uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi utarabonetse ngo afatwe, kandi nawe yari mu bashakishwa cyane muri Operation Naki ni Kabuga Feliciane, ngo bagiye kumufata iwe aho yabaga basanga adahari. Yaramenye amakuru kera cyane ahungishwa byihuse namwe bari mu nzego z'ubutegetsi mu gihugu cya Kenya. Muri aba bafashwe muri Operation Naki Nairobi Kigali, ese ubundi bari bantu ki? Uruhare rwabo muri Jenoside yakorewe Abatutsi rwari uruhe? None byabagendekeye bite bamaze kugera i Arusha muri Tanzania? Wo ukurikiye ibyahishwe, reka tubikubwire umwe ku wundi n'uburyo byabagendekeye. Uwo duheraho wari uyoboye uru rutonde rw'abafashwe muri Operation Naki ni Jean Kambanda. Nanjye ndemeza ko FPR ishobora gutegeka igihugu na rimwe, ndemeza ko FPR ishobora gutegeka u Rwanda nkurikije ko mwese mwashiritse ubwoba, nkurikije ko mwese mwamaze kumva ko abo rubanda nyamuke batageze no kuri 10%, mwe mukaba muri 90%, nkurikije ko musigaye mujya ku marondo akaje kutata mukagafata. Niyo mpamvu mbatumiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 kuri stade Amahoro. Jean Kambanda ni umugabo wari wubatse ufite umugore umwe n'abana babiri, kandi yari afite impamyabushobozi mu bijyanye n'ubucuruzi ingenieur commercial. Yamesheje kubona akazi muri banki y'abaturage y'u Rwanda aho yari umuyobozi ushinzwe amashami y'iyo banki mu Rwanda. Jean Kambanda yatangiye gukora muri iyo banki kuva mu kwa gatanu mu 1989 kugeza mu kwezi kwa kane mu 1994 ubwo yagirwaga minisitiri w'intebe muri leta y'abatabazi. Mu kwa gatandatu 1991 ubwo hatangiraga ikiswe politiki y'amashyaka menshi kimwe n'abandi bavukaga mu bice by'amajyepfo y'u Rwanda, Jean Kambanda yinjiye mu ishyaka rya Mouvement Démocratique Républicain MDR mu 1992 yatsinzwe na Madamu Uwiringiyimana Agatha ku mwanya wo kuyobora ishyaka rya MDR mu cyahoze ari Butare, ariko aza kubona umwanya wo kuba Vice Perezida ahita amwungiriza. Byageze mu kwezi kwa kane 1994 akiri kuri uwo mwanya wa Vice Perezida w'iryo shyaka. Ku itariki ya gatandatu mu kwezi kwa kane 1994 nibwo Perezida Habyarimana nabo bari kumwe mu ndege bapfiriye mu iraswa ry'indege Falcon 50. Ku itariki ya 8 mu kwezi kwa kane mu 1994 mu nama yabereye muri ambasade y'u Bufaransa i Kigali hakizweho guverinoma y'abatabazi bigizwemo uruhare rukomeye na Colonel Honeste Bagosora. Iyi guverinoma y'abatabazi yarahiye tariki ya 9 mu kwezi kwa kane 1994 mu ndahiro ye Jean Kambanda arahirira kuba minisitiri w'intebe w'u Rwanda. Iyi guverinoma y'abatabazi yahise itangira ibikorwa byo gutegura Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 aho yari itaragira nko mu cyahoze ari Butare, ndetse itize umurindi kandi kangura abaturage b'Abahutu kwica Abatutsi mu bice yaririmo gukorwa. Jean Kambanda ubwe yatanze amabwiriza kuri ba minisitiri be kujya aho bavuka bagakurikirana ibikorwa bya Jenoside yaririmo gukorerwa Abatutsi.
Jacques Kambanda obwe yatanze amabwiriza kuri ba prefe baza prefegitura zose mu gihugu kugira ngo bakaze ibikorwa byo gutsimba abatutsi bitwaga ibyitso by'inyinzi inkotanyi. Ku itariki 6 mu kwezi kwa gatanu mu 1994 ku Kibuye, Jacques Kambanda ubwe yayoboye inama yareberaga hamwe ko genocide yarimo gukorwa ku Kibuye. Muri iyi nama yarekejwe n'abaminisitiri be bavukaga ku Kibuye barimo Emmanuel Ndindabahizi wari minisitiri w'ubukungu na Eliezer Niyitegeka wari minisitiri w'itangazamakuru. Kandi iyi nama yari yitabiriwe n'abantu bagira ku 183 nk'uko bose bagaragara ku rutonde rw'abitabiriye iyo nama. Jacques Kambanda ubwe yakomeje gushishikariza abaturage gukora genocide ndetse ashyira imbaraga nyinshi cyane mu gutanga intwaro ku baturage zo kurimbura abatutsi mu cyiswe autodefense civile. Mu kwezi kwa karindwi mu 1994 ubwo genocide yakorewe abatutsi yahagarikwaga n'ingabo za RPA Inkotanyi ku bufasha bw'ingabo z'Abafaransa, Jacques Kambanda ayoboye abari bamaze kugira uruhare muri genocide barimo ingabo za leta FARC, interahamwe n'impuzamugambi bafashe inzira bahunga bahungira mu cyahoze ari Zaire. Mu 1996 Jacques Kambanda nyuma yo kubona ko urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriho u Rwanda rukomeje gushakisha abagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi yahisemo guhungira mu gihugu cya Kenya. Ayumvaga ko kwisha mu gihugu cya Kenya bizamuhira, aha ni naho rero yaje gufatirwa muri Operation Naki 1997. Yahise yoherezwa i Arusha muri Tanzania. Bwa mbere Jacques Kambanda yagaragaye mu rukiko tariki ya 16 mu kwezi kwa 10 mu 1997. Gusa ntiyaruhije urukiko, ahubwo yatanze ubuhamya bw'uburyo genocide yakorewe abatutsi yateguwe n'uko yashyizwe mu bikorwa ndetse ubwaniyemerera ibyaha byose imbere y'urukiko. Ni muri tekinike mu mategeko yitwa pre-bargaining yakoreshejwe n'ubushinjacyaha kugira ngo Kambanda yemere ibyaha byose aregwa nyuma yo kumwizeza ko azahabwa amafaranga menshi, umuryango we nawe ugahabwa ubuhungiro ndetse nawe agasabirwa n'ubushinjacyaha igihano gito. Gusa mu mategeko ufite ijambo n'ubushinjacyaha gusabira ibyo n'umucamanza. Umucamanza amaze kumva ibyo byose ati ni gute wowe nka Kambanda uri ku mugambi wa genocide yakorewe abatutsi wari minisitiri w'intebe icyo gihe wasabirwa igihano gitoya abo wari uyoboye bagahabwa igihano kisumbuyeho? Umucamanza yarabyanze. Iyo urebye mu ishyinguranyandiko archive y'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriho u Rwanda ubona inyandiko igaragaza ibyemezo byafashwe mu isoma ry'urubanza rwa Jacques Kambanda ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 9 1998. Iyo nyandiko ni nayo igaragaza ibyaha bya Jacques Kambanda. Muri uru rubanza umucamanza wari perezida w'urukiko yari umunyasenegal Wright Kama yari kumwe n'abandi bacamanza babiri aribo Renate Aspegren w'umunyaswede n'umunyafurika y'epfo witwa Pirai na Vanentem. Naho umwanditsi w'urukiko yari umunyanigeriya Agu Ukiwe Okiari. Umushinjacyaha washinje Jacques Kambanda muri uru rubanza yari umushinjacyaha mukuru wungirije wa ICTR umunyakamerun Bernard Muna. Inyandiko kandi igaragaza ibyaha bya Jacques Kambanda ndetse n'ibihano yakatiwe hashingiwe ku mategeko mpuzamahanga. Ibyaha bya Kambanda bigaragazwa muri iyi nyandiko bishingiye ku yindi nyandiko yatanzwe na Jacques Kambanda ubwe yemera ibyaha bye byose yayitanze tariki ya 28 mu kwezi kwa 4 1998. Inyandiko yatanze yasinyweho nawe ubwe ndetse n'umwunganizi mu mategeko umunyakamerun Maître Olivier Michel Ingris aza no kubyiyemerera mu magambo ye mu rukiko hari ku itariki ya 2 mu kwezi kwa 5 mu 1998. Inyandiko yatanzwe na Kambanda igaragaza ibya 12 Kambanda yiyemereye ubwe. Uko bikurikirana icyaha kimwe ku kindi ni ibikurikira. Icyaha cya mbere Jacques Kambanda yemeye mu mwaka wa 1994 kwabaye ibitero byateguwe kandi byibasiye abaturage b'abasivile b'abatutsi biturutse ku mugambi wo kurimbura abatutsi. Yemeye ko ubwicanyi bwibasiye ibihumbi n'ibihumbi by'abatutsi bwakozwe mu Rwanda hose bwibasiye abagore n'abana, abakuru n'abato biciwe ahantu hatandukanye bari bahungiye kuri za prefegitura, ku biro bya komini, ku mashuri, mu nsengero no ku mastade, byose arabyemera. Icyaha cya kabiri yemeye ko nka minisitiri w'intebe wa guverinoma y'abatabazi icyo gihe kuva tariki ya 8 mu kwa 4 kugeza ku ya 17 mu kwa 7 1994 yayoboye inama z'abaminisitiri 20 bari bagize iyo guverinoma kandi yemeye ko yari afite ububasha bwo gutanga amabwiriza no kugenzura abari bagize guverinoma ye. Iyi guverinoma kandi niyo yagenaga politiki y'igihugu, ni nayo yari ifite ububasha n'ingufu za gisirikari zo kuyishyira mu bikorwa. Nka minisitiri w'intebe kandi yemeye ko yatanze amabwiriza ku bayobozi bakuru bari bagize inzego z'imitegekere ya leta ndetse n'abasirikare bakuru mu gisirikare cy'igihugu. Icya gatatu Jacques Kambanda yemeye ko yayoboye inama za guverinoma n'iz'abaprefe
zakurikiranaga uko jenoside yakorwaga mu gihugu kandi yemeye ko nta cyemezo na kimwe yafashe cyo kwihagarika. Nanone Jean Kambanda yemeye ko yagize uruhare mu ifatwa ry'icyemezo cya guverinoma yo kohereza muri za prefegitura bamwe muri aba minisitiri ba guverinoma mu butumwa bwo gukangura abaturage guhiga umwanzi n'ibyitso by'inkotanyi, no kuvuga abatutsi n'abahutu batari bashyigikiye umugambi wa jenoside. Nanone Jean Kambanda yemeye ko yagize uruhare mu gukuraho prefe wa Butare wari wanze gukora jenoside, hakirwaho undi wahise atangiza jenoside muri Butare. Icya kane, Jean Kambanda yemeye ko yitabiriye inama zo ku rwego rwo hejuru zabereye Gitarama mu kwezi kwa kane 1994 zamuhuje n'uwari perezida wa leta y'abatabazi Theodore Sindikubwabo. Jean Kambanda ubwe n'umugaba mukuru w'ingabo za leta FARC ndetse n'abandi batandukanye, izi nama zaganiraga ku nkunga yagombaga guhabwa igisirikare cya leta FARC mu kurwanya RPF n'ibyitso byayo, ni ukuvuga abatutsi n'abahutu batari bashyigikiye umugambi wa jenoside. Icya gatanu, Jean Kambanda yemeje kandi atanga inyandiko yiswe Directive sur la défense civile yandikiwe ba prefe ku itariki ya 25 mu kwa gatanu 1994 mu ibaruwa nomero 024-037, ikaza gukwirakwizwa mu nzego zose tariki ya 8 z'ukwezi kwa gatandatu 1994. Nanone Jean Kambanda yemeye ko amabwiriza yari muri iyi nyandiko yashishikarizaga interahamwe gukora ubwicanyi ku baturage b'abasivile b'abatutsi muri prefegitura zose. Ahangaje Jean Kambanda yemeye ko guverinoma ariyo yareberaga ibikorwa byose by'ubwicanyi byakozwe n'interahamwe. Icya gatandatu, Jean Kambanda yemeye ko mbere ya tariki ya gatandatu z'ukwezi kwa kane 1994 guverinoma yari icyo gihe yateguye kandi ishyira mu bikorwa imyitozo ya gisirikari yahawe urubyiruko rw'amashyaka MRND na CDR interahamwe n'impuzamugambi agamije kuzakoreshwa mu bwicanyi. Byongeye kuri ibyo, Jean Kambanda yemeye ko guverinoma yari yayoboye yatanze intwaro kuri ayo matsinda y'urubyiruko. Nanone Jean Kambanda yemeye ko za bariyeri zashyizweho mu mujyi wa Kigali no mu gihugu hose zagenzurwaga n'interahamwe zifatanyije n'abasirikare ba leta FARC. Nk'uko urupfu rwa perezida Juvenal Habyarimana rwatangajwe kuri radio, Jean Kambanda yemeye ko itangazamakuru ryakoreshejwe mu mugambi wo gukangurira abahutu gutsemba abaturage b'abasivile b'abatutsi. Nanone Jean Kambanda yemeye ko interahamwe zari zarinjijwe mu gisirikare cy'igihugu no mu nzego za leta kugira ngo umugambi wo kurimbura abatutsi uzihutishwe vuba. Icyaha cya karindwi, Jean Kambanda yemeye ko ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa gatandatu mu bubasha bwe nka minisitiri w'intebe yashyigikiye bikomeye radio Televiziyo Libre de Mille Collines RTLM kandi yarabizi neza ko ibiganiro byayo bishishikariza kwica no gutoteza abatutsi b'abasivile mu mugambi wo gutsemba abatutsi n'abahutu batari bashyigikiye uwo mugambi. Ndetse uwo munsi, Jean Kambanda nka minisitiri w'intebe yanavugiye kuri iyo radio atera imbaraga RTLM ayibwira ko gukomeza gushyigikira jenoside yari irimo gukorwa byari ubutwari. Yemeye ko mu magambo ye yavuze ko iyo radio yari intwaro y'akataraboneka mu kurwanya umwanzi. Icyaha cya munani, Jean Kambanda yemeye ko mu nama z'urukurikirane z'aba minisitiri hagati ya tariki ya 8 z'ukwezi kwa kane 1994 kugeza 17 z'ukwezi kwa karindwi 1994 nka minisitiri w'intebe yafashije kandi ategeka ba prefe gutsimba abatutsi n'abahutu batari bashyigikiye uwo mugambi wa jenoside. Yongeyeho kandi ko hagati ya tariki ya 24 z'ukwezi kwa kane 1994 na tariki ya 17 mu kwezi kwa karindwi 1994 we ubwe Jean Kambanda n'abaminisitiri bo muri guverinoma ye basuye perefegitura nyinshi zirimo Butare, Gitarama, nk'ahitwa Inyabikenke, Gikongoro na Kibuye bakangurira abaturage gukora jenoside kandi bagashimira ababaga baragize uruhare mu kwica abatutsi benshi. Icyaha cya cyenda, Jean Kambanda yemeye ko ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa gatanu ubwo yari mu nama ku Kibuye ubwe yasabwe kurinda abana bari barokotse jenoside bari mu bitero ariko ntacyo yabikozeho. Uwo munsi nyuma y'inama abana barishwe. Yemeye ko yateshutse ku nshingano ze zo kurinda abana n'abaturage b'u Rwanda. Icyaha cya cumi, Jean Kambanda yemeye ko ubwe ku giti cye yagize uruhare mu gukora ubukangurambaga mu ruhame Incitement to Genocide no mu izina rya guverinoma yarayoboye. Kandi Kambanda yemeye ko yayoboye inama z'abaturage mu bice bitandukanye by'igihugu mu ruhame agakangurira abaturage b'abahutu gutsemba abatutsi n'abahutu batari bashyigikiye uwo mugambi. Yemeye ko yakoresheje amagambo akomeye yasubiwemo inshuro nyinshi mu bitangazamakuru nk'interuro igira iti "Wima igihugu amaraso, imbwa zikayanywera ubusa." Icyaha cya 11, Jean Kambanda yemeye ko yategetse gushyiraho za bariyeri kandi yarabizi neza ko izo bariyeri zakoreshwaga mu kwaka indangamuntu abatutsi bagombaga kwicwa. Nka minisitiri w'intebe
yagize uruhare mu gukwirakwiza intwaro mu baturage bari mu mashyaka no mu ntera hamwe n'impuza mugambi ndetse n'abaturage basanzwe kandi yarabizi neza ko izo ntwaro zizakoreshwa mu gutsimba abatutsi b'abasivile. Icyaha cya 12 Jean Kambanda yemeye ko yarabizi neza kandi ko yagombaga kubimenya ko abantu yarayoboye bakoraga ubwicanyi bwibasiraga abatutsi akaba ntacyo yakoze ngo abuhagarike cyangwa ngo ahantu babukoraga. Jean Kambanda ubwe yemeye ko yiboneje genocide yakorewe abatutsi nanone kandi yabibwiwe kenshi muri za raporo zihoraho za ba prefet ndetse no mu nama za guverinoma. Nyuma yo kwemera ibyaha byose ku giti cye ntawe umuhase, nibwo ku itariki ya 4 mu kwezi kwa 9 1998 urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriye u Rwanda rwamuhamije ibyaha bya genocide, icyaha cyo gucura umugambi wa genocide, icyaha cyo gukangurira abaturage gukora genocide, ubufatanyacyaha mu gukora genocide ndetse n'ibyaha byibasiye inyokomuntu. Yese akatirwa igihano cyo gufungwa burundu. Amaze gukatirwa icyo gihano, Jean Kambanda yese afata umwanzuro wo kujurira icyo cyemezo. Ariko ku itariki ya 19 mu kwezi kwa 10 mu mwaka wa 2002 urugereko rw'ubujurire rw'urukiko ntirwahindura icyo cyemezo, ahubwo ruragishimangira rwemeza bidasubirwaho ko Jean Kambanda agomba gufungwa burundu. Yahise yoherezwa mu gihugu cya Mali muri gereza ya Kurikoro, aho yagombaga gufungirwa ubuzima bwe bwose, n'ubu ntihagifungiye. Jean Kambanda yongeye kugaragara mu byumba by'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriye u Rwanda ICTR mu mwaka wa 2006 ashinja Colonel Theoneste Bagosora. Undi uri kuri uru rutonde rw'abatawe muri yombi muri Operation Naki ni George Rugiyu. Uyu ni umunyamahanga wenyine wakatiwe n'urukiko mpuzamahanga ukekwaho kugira uruhare muri genocide yakorewe abatutsi. George Rugiyu yari umunyamakuru wa radio RTLM muri programme z'igifaransa. George Rugiyu amazina ye yose ni George Hali Ivo Joseph Omar Rugiyu. Yavutse tariki ya 14 z'ukwezi kwa 10 mu 1957, avukira mu gace ka Verviere mu Bubiligi. Yavutse kuri se w'Umutaliyani na nyina w'Umubiligi kazi. Isi yakoraga akazi kajyanye n'ibyo kuzimya inkongi z'umuriro, naho nyina yari umwarimu kazi. Ku myaka 35 George Rugiyu yari akiba mu gace ka Verviere yari yaravukiyemo, aho yakoraga imirimo ijyanye no kuba umujyanama mu mitekerereze, aho yafashaga abantu babaga barabaswe n'ibiyobyabwenge. Ako kazi yagafatanyaga n'akandi ko kuba umurezi w'abana babaga bafite ubumuga. Mu 1992 George Rugiyu kimwe n'abandi bagabo banganaga nawe yafashe icyemezo cyo kuva mu kagi gato yakuriyemo ajya mu mijyi minini. Byasaga naho ariho ubuzima bwari buri. Yagiye mu mujyi wa Liège gusa ntiyahatinze, ahubwo yahise akomereza mu rwa mukuru w'Ububiligi Bruxelles. I Buruseli yahise abona akazi muri kampani zacungaga umutekano. Mbere y'uko azi Buruseli akiri Liège yahuriye n'amatsinda y'abanyarwanda babaga mu Bubiligi. Abenshi bari barahaje kwiga, abenshi muri aba ngo barabahiza nguni. Rugiyu yisanze muri aba banyarwanda bamusangiza ingengabitekerezo ya genocide nawe ayifata byihuse. Abahuye nawe icyo gihe bemeza ko noneho George Rugiyu yari asigaye agaragaza ko ahangayikishijwe cyane n'intambara iri mu Rwanda, yari ihanganishije ingabo za leta FARC n'ingabo za RPA Inkotanyi. Rugiyu yakomeje kujya ahura n'abayobozi benshi n'abadiplomate bari ku rwego rwo hejuru mu Rwanda ku butegetsi bwa Habyarimana Juvenal, naho agiriye Buruseli. Ibi byarakomeje. Muri umwaka wa 1992 George Rugiyu yatangiye gusura u Rwanda, kugeza ubwo mwaka wa 1993 bwe yafashe icyemezo cyo kuza kuba mu Rwanda, ndetse no muri icyo gihe harimo hanozwa umugambi wo gushinga radio yigenga itari ya leta RTLM, Radio Televizio Libre de Mille Collines. Iradi imaze gushingwa yatangiye imirimo yayo tariki ya 8 mu kwezi kwa 7 1993. Uyu George Rugiyu yasabwe akazi muri iradiyo mu ishami ryayo ry'Igifaransa ryari kuriwe na Philippe Mbirizi, kimwe n'abandi banyamakuru barimo bemera Kivaleri, Habimana Kantano na Noheli Hitimana. George Rugiyu nawe yakoreshaga amagambo y'urwango yabaga yuzemo ingengabitekerezo ya genocide, amagambo yabaga yibasira abatutsi. George Rugiyu yakomeje gukora ibiganiro bye mu Gifaransa agaragaza ko inkotanyi n'abatutsi barabanzi b'igihugu. Mu Rwanda Rugiyu yabaga mu kigo cya gisirikare cya Kankigali, naho yamaze iminsi y'ubuzima bwe bwose yabaga mu Rwanda guhera ku itariki ya 7 mu kwezi kwa 4 1994 ubwo genocide yakorewe abatutsi yatangiraga. George Rugiyu n'abandi banyamakuru ba RTLM bakajije umurego gushishikariza abahutu kwica abatutsi ndetse n'abahutu batari bakikiye uwo mugambi. George Rugiyu yahunze umujyi wa Kigali nyuma y'aho inkotanyi zarimo zigarurira ibice bitandukanye byawo. Yahise yerekeza ku Gisenyi aza kuhava ajya mu cyahoze ari Zaire. Yaje kuva mu cyahoze ari Zaire aca muri Tanzania
abona kwerekeza mu gihugu cya Kenya. Ageze muri Kenya ahinduye amazina aba n'umusilamu ngo ashaka uburyo bwo guhungira mu gihugu cya Iraq. Uyu wahoze ari umukristo akaza kujya mu idini ya Isilamu, yihaye izina rya Omar ku mazina ye. Aha rero muri Kenya nawe yaje gufatirwa muri Operation Naki. Yafatiwe mu Mombasa ahita yerekezwa kuri ICTR mu gihugu cya Tanzania. Muri ICTR ku itariki ya 15 mu kwezi kwa gatanu umwaka w'2000, George Rogiu yiyunze kuri Jean Kambanda, nawe yemera ibyaha byose yaregwaga. Yanemeye kandi gutanga ubuhamya mu rubanza rwitiriwe itangazamakuru rwarigwagamo abantu batatu, barimo babiri bari bayobozi bakuru ba Radio RTLM, Naimana Ferdinand na Jean Bosco Barayagwiza, ndetse na Ngezi Hassan. Ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa kabiri mwaka wa 2008, George Rogiu yoherejwe mu gihugu gikomoka mu mubyeyi we aricyo cy'Ubutaliyani kugira ngo arangirizeyo igihano yari yaramaze gukatirwa. George Rogiu ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa kane mwaka wa 2009 yaje kurekurwa n'ubutegetsi bw'Ubutaliyani. Nyuma y'imyaka mwaka wa 2011, George Rogiu yagarutse mu gace ka Verviers mu gihugu cy'Ububiligi aho yari yaravukiye, no bivugwa yuko ariho akiba. Undi uri kuri uru rutonde ni Madamu Pauline Nyiramasuku. Pauline Nyiramasuku yari minisitiri w'umuryango n'iterambere ry'umugore muri guverinoma y'abatabazi. Pauline Nyiramasuku yavutse mu mwaka wa 1986, avukira muri komini Ndora mu cyahoze ari perefegitura ya Butare. Yize amashuri abanza ayirangije akomeza mu ishuri ryisumbuye rya Ecole Sociale do Karubanda, naho yahuriye n'uwaje kuba inshuti ye magara Madame Agathe Kanziga Habyarimana. Pauline Nyiramasuku mu 1968 yashakanye na Maurice Ntahobari, babyarana abana bane barimo umuhungu we Arsène Shahom Ntahobari n'undi mukobwa we witwa Clarisse Ntahobari. Kuva arangiza amashuri yisumbuye, Pauline Nyiramasuku yakoze muri Minisiteri y'Imibereho Myiza y'Abaturage, aho yari ashinzwe ibikorwa byo guhugura abagore ku kwita ku buzima bwabo ndetse no kwita ku buzima bw'abana babo. Mwaka wa 1986 abigiriwemo inama n'inshuti ye magara Agathe Kanziga, Pauline Nyiramasuku yagiye muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda kwiga, kuko impamyabushobozi yari afite icyo gihe y'amashuri yisumbuye yatakijyanye n'igihe cyari kigezweho. Ntiyamwemeraga no guhabwa imyanya ikomeye mu gihugu. Arangije mu ishami ry'amategeko muri kaminuza mu 1992, Perezida Habyarimana yamugize Minisitiri w'Umuryango n'Iterambere ry'Umugore. Ni nayo Minisiteri yakomeje kuyobora no muri Leta y'inzibacyuho yise iy'abatabazi. Mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi, Pauline Nyiramasuku yoherejwe i Butare aho yavukaga. Gusa i Butare hari umwihariko ko Prefe wayoboraga icyahoze ari Butare witwa Jean Baptiste Habyarimana yari yaranze gukora Jenoside yakorewe Abatutsi, cyane ko nawe yari mu bwoko bw'abahigwaga. Byamuvuriyemo kwicwa we n'umuryango we. I Butare Nyiramasuku yasize ikimenyetso cy'umugore w'umwicanyi, umubyeyi utaragiraga imbabazi. Ahangaha Pauline Nyiramasuku yategetse ko Abatutsi bicwa, abagore bagafatwa ku ngufu, yabivugaga kandi akoresheje indangururamajwi ari mu modoka ye. Ibi Pauline Nyiramasuku byose yabikoraga ari kumwe n'umuhungu we Arsène Shalom Ntahobari. Mu kwezi kwa karindwi mu mwaka wa 1994 bombi barahunganye berekeza mu cyahoze ari Zaire, baza kuva bahungira mu gihugu cya Kenya ari naho bafatiwe muri Operation Naki. Bombi bahise boherezwa i Arusha muri Tanzania. Bwa mbere Pauline Nyiramasuku yagize imbere y'urukiko tariki ya 9 mu kwezi kwa 8 1999, aho yashinjwaga ibyaha birimo gucura umugambi wa Jenoside, icyaha cya Jenoside, gukangurira abantu gukora Jenoside n'ibyaha byibasiye inyokomuntu. Ku nshuro ya kabiri yagaragaye mu rukiko mu mwaka wa 2011 ari kumwe n'abandi bantu batanu barimo umuhungu we Arsène Shahom Ntahobari mu rubanza rwitiriwe Butare. Tariki ya 24 mu kwezi kwa 6 mwaka wa 2011, Nyiramasuku yahamwe n'ibyaha birindwi bifitanye isano na Jenoside. Ahita aba umugore wa mbere uzanywe imbere y'ubutabera ashinja ibyaha bya Jenoside birimo no gufata ku ngufu abagore bagenzi be. Umuhungu we Arsène Shalom Ntahobari nawe yahamijwe ibyaha bya Jenoside nko kuyobora interahamwe, gufata ku ngufu n'ibindi. Aba bombi bakatiwe igifungo cya burundu muri umwaka wa 2011. Gusa ku itariki ya mbere mu kwezi kwa 12 mwaka wa 2015, iki gihano cyagabanijwe n'urugereko rw'ubujurire kigizwa ku myaka 47. Iri zina rya Pauline Nyiramasuku yongeye kugaruka mu bitangazamakuru mu kwezi kwa gatanu mwaka wa 2016, nyuma y'uko wahoze ari umushoferi we afashwe na polisi y'u Rwanda n'abakekwaho uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Uyu mushoferi yari yahinduye amazina asigaye yitwa Hussein Mujanda Abdu Kitumba Minani, mu gihe akiba mu Rwanda yitwaga Minani Hussein. Abandi bari kuri uru rutonde rw'abantu bafatiwe muri Operation Naki n'abahoze ari abasirikare bakuru mu gisirikare cya FAR, bari bafite amapeti yo mu rwego rwo hejuru ariwo General de Brigade Gracie Kabirigi na Major Aloyzi Ntabakuze. Major Aloyzi Ntabakuze yavutse tariki ya 20 mu kwezi kwa 8 1954, avukira muri komini Karago ku Gisenyi. Mu myaka za 70
yinjiye mu ishuri rikuru rya gisirikari aho yaterezwaga mu kigo cy'imyitozo cya Bigogwe. Iri shuri yarirangijemo tariki ya 28 mu kwezi kwa gatandatu 1978 afite ipeti rya suriyetena. Haciye imyaka itatu mu 1981 yazamuye mu mapeti agizwa ku ipeti rya riyetena. Kuva mu mwaka wa 1983 kugeza mu mwaka wa 1984 yitabiriye amasomo ya gisirikari y'umwaka umwe ajyanye no gucunga umutekano w'abakuru ba za guverinoma. Aya masomo yahereye mu ishuri ry'umutekano mu bya gisirikari rya Algeria. Yaje kugirwa kapiteni tariki ya mbere mu kwezi kwa kane 1984. Nyuma y'imyaka itatu mu kwezi kwa kane 1987 agirwa komanda. Guhera mu kwezi kwa 11 1986 kugeza mu kwezi kwa gatandatu 1988 Aloyizi Ntabakuze yagiye gufata andi masomo muri Leta Zunze Amerika mu mashuri yaho ya gisirikari. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kane yazamuye nanone mu mapeti agirwa majoro mu ngabo za Leta FAR. Mu mirimo itandukanye yakoze majoro Aloyizi Ntabakuze mu gisirikari harimo kuba kuva mu kwezi kwa karindwi 1978 kugeza mu kwa kabiri 82 yari umuyobozi wa platoon y'abasirikari muri military police y'i Kigali. Kuva mu kwezi kwa kabiri 1982 nyuma yo kwinjira mu mutwe warindaga Perezida Habyarimana yahise ahabwa kuyobora naho platoon y'abasirikari muri uwo mutwe w'ingabo. Ni nako kazi yakoze kugeza mu kwezi kwa 11 1983. Nyuma yaho yagizwe umuyobozi wa military police muri Kigali kuva mu kwezi kwa gatandatu 1984 kugeza mu kwezi kwa 11 1986. Amaze kurangiza amasomo ye muri Leta Zunze za Amerika, Major Aloyizi Ntabakuze yagizwe umuyobozi wa batayo ya Paracommando mu kwezi kwa gatandatu 1988. Aha hari hashize amezi abiri hishwe ari umusirikari mukuru mu ngabo za Leta FAR, Colonel Stanislas Mayuya wayoboraga ikigo cya gisirikari cya Kanombe. Uyu ni umwanya Ntabakuze yagumyeho kugeza mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 ndetse no kugeza ingabo za FAR zitsinzwe burundu mu kwezi kwa karindwi 1994. Major Aloyizi Ntabakuze yari umwe mu basirikari ba FAR wari hejuru mu gatsiko k'akazu. Uyu mutwe wa Paracommando yayoboraga bivugwa ko wagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Aloyizi Ntabakuze yahunze igihugu mu gihe Jenoside yari imaze kurangira. Guhunga yihishe burundu ntibyamukundiye, yaje kuva mu gihugu cya Zaire ajya mu gihugu cya Kenya mu kwezi kwa karindwi 1997 muri Operation Naki, nawe yatawe muri yombi. Nyuma yoherejwe i Arusha muri Tanzania, yaboranye mu rubanza rwitiriwe abasirikari rwatangiye tariki ya kabiri mu kwezi kwa kane mwaka 2002. Icyiciro cya nyuma cy'uru rubanza cyuzuye tariki ya mbere mu kwezi kwa gatandatu mwaka 2007 yakatiwe igihano cy'igifungo cya burundu nyuma yo guhamwa n'ibyaha bya Jenoside. Major Aloyizi Ntabakuze yajuririye iki cyemezo tariki ya 27 mu kwezi kwa 9 mwaka 2011. Kujuririra kwatumye ku itariki ya 8 mu kwezi kwa 5 mwaka 2012 urugereko rw'ubujurire rw'urukiko rwaramugabanije iki gihano kigera ku myaka 35 y'igifungo. Undi ugaragara ku rutonde rw'abantu bafatiwe muri Operation Naki ni General de Brigade Gracie Kabirigi. Uyu General de Brigade Kabirigi yavutse tariki ya 18 mu kwezi kwa 12 1951 ahitwa Rusunyu muri Komini Kamembe mu cyahoze ari Cyangugu. Mu 1971 Kabirigi yinjiye mu ishuri rya gisirikare rya Kigali arisohokamo muri 1974 afite ipeti rya suriyetona. Mu myaka itatu yakurikiyeho umwaka wa 1977 yazamuye mu mapeti agirwa riyetena ndetse nagirwa kapiteni mu ngabo 1980. Noneho mu myaka ine yakurikiyeho 84 agirwa majoro. Kabirigi yahawe imyitozo myinshi ya gisirikare mu Rwanda ahita anakomereza hanze y'u Rwanda, aho kuva mu mwaka wa 1986 kugeza 88 yagiye mu Budage mu ishuri rya gisirikare rya Hamburg. Muri uwo mwaka 1988 nibwo yanagizwe liyetena koloneli aza kugirwa koloneli mu 1992. Nyuma y'imyaka ibiri tariki ya 16 mu kwezi kwa kane 94 agirwa General de Brigade. Mu mirimo yakozwe na General Kabirigi mu gisirikari harimo kuva 1988 kugeza 91 yari umuyobozi ushinzwe amasomo mu kigo cy'amasomo cya gisirikari SM. Hagati y'iyo 1991 kugeza 92 yayoboye batayo ya 21 y'ingabo za FAR zarwaniraga mu Mutara. Kuva mu kwezi kwa gatandatu 1992 kugeza mu kwezi kwa 8 1993 yagizwe umuyobozi w'agace k'imirwano ka Byumba. Kuva mu kwezi kwa 8 1993 yagizwe umuyobozi wa G3 aho yari ashinzwe ibikorwa bya gisirikari mu ngabo za Leta FAR. Uyu ni umwanya yagumye wo kugeza ku itariki ya 17 mu kwezi kwa 7 1994. Ku itariki ya 6 mu kwezi kwa 4 ubwo indege ya Habyarimana yahanurwaga General Gracie Kabirigi mu butumwa hanze y'igihugu mu gihugu cya Misiri. Nyuma garutse yafatanije n'abandi basirikari bakuru kugira ngo barwanye ingabo z'inkotanyi. Mu kwezi kwa 7 94 we n'abandi basirikari bakuru bahungiye muri Zaire ubone mu gihugu cya Congo.
agezeyo yakomeje kuyobora FARC agirwa n'umugaba mukuru ingabo za FARC aho yari yinjurije General Major Auguste Bizimungu Gracie Kabiligi kandi nawe wari ukuriye intara ya gisirikare ya Bukavu aho yari yinjurijwe na Colonel Ntiwiragabo Aloyzi nyuma yaje kubona ko kwihusha mu gihugu cya Kongo bitazashoboka nawe afata inzira ajya mu gihugu cya Kenya nawe yatawe muri yombi mu kwezi kwa 7 1997 muri Operation Naki yoherejwe yarusha muri Tanzania yahise ashyirwa hamwe n'abandi basirikare bakuru barimo Colonel Toneste Bagosora, Colonel Nsengiyumva Natore na Majoro Aloyzi Ntabakuze mu rubanza rw'abasirikare rwatangiye tariki ya 2 mu kwezi kwa 4 mwaka 2002 yashinjwaga ibyaha bifitanye uruhare na genocide yakorewe abatutsi nk'uwari umusirikare mukuru tariki ya 18 mu kwezi kwa 12 mwaka 2008 urukiko rwemeje ko General Gracie Kabiligi ari umwere ko ibyo yakoze byose ari amategeko n'amabwiriza yahabwaga n'abamukuriye nk'umusirikare nzetse urukiko rwahise runategeka ko ahita arekurwa amaze gufungurwa yamaze igihe kirekire muri Tanzania atarabona igihugu kimwakira kuko ategeze yifuza kugaruka mu Rwanda nyuma yaje kujya mu Bubiligi ahavayekeza mu gihugu cy'Ubufaransa General de Brigade Gracie Kabiligi yapfuye tariki ya 5 mu kwezi kwa 2 ku myaka 39 y'amavuko undi uri kuri uru rutonde muri Operation Naki ni Sylvain Nsabimana wa Prefe wa cyahoze ari Butare yavutse tariki ya 29 z'ukwezi kwa 7 1953 avukira muri komine Mbazi mu cyahoze ari Butare yagizwe Prefe wa Butare mu kwezi kwa 4 tariki ya 19 1994 nyuma yuko Jean Baptiste Habyarimana wari Prefe wa Butare yaramaze kwicwa n'umuryango we yagiye agaragara mu bikorwa byinshi byo kwica abatutsi bivuga ko Prefe Nsabimana yagize uruhare mu kwica abayobozi baza komine banze gukora genocide nka burugumesitiri wa komine Ntyazo witwaga Nyagasaza inshingano zo kuba Prefe yazikoze neza ko bwa guverinoma y'abatabazi nawe afasha gukora genocide mu cyahoze ari Butare nawe yahungiye muri Kongo aza kuhava ajya mu gihugu cya Kenya aho yafata igihumbi 1997 muri Operation Naki ahitoherezwa mu gihugu cya Tanzania tariki ya 14 mu kwezi kwa 12 urugereko rw'ubujurire rwa ICTR rwagabanije igihano cye kigeza ku myaka 18 akimara gukatirwa iyi myaka yahise anarekurwa kubera yuko iyo myaka 18 yarayimaze afungiye Arusha akimara kurekurwa yagomye kuba mu gihugu cya Tanzania kuko yabuze igihugu gita kimwakira nyuma aza kwakirwa n'igihugu cya Ghana mu kwezi kwa 12 2016 Sylvain Nsabimana wari impuguke mu by'ubuhinzi yagiye muri Ghana ariko n'undi munyarwanda witwa Dr. Kazimir Bizimungu wari impuguke mu buvuzi bw'abantu nawe wagize umwere n'urukiko rwa ICTR uwanyuma kuri uru rutonde rw'abashinjwaga uruhare muri genocide yakorewe abatutsi bafatiwe muri Operation Naki ni Ngeze Hassani yahoze ari umwanditsi mukuru ikinyamakuru Kangura avukira muri komine Rubavu mu cyahoze ari prefecture ya Gisenyi bitandukanye n'abandi bashakishwaga n'urukiko mpuzamahanga rwa Arusha bari barize amashuri menshi harimo n'abaminuje we yari afite amashuri 6 abanza gusa abamubonye ari muto muri Gisenyi bemeza ko Ngeze Hassani yahoze akora umwuga wo kudoda inkweto yarerigishijwe na sekuru ubyara nyina ibi aza kubivamo ajya kuba umukomvayeri muri sosiyete ya Onatracom yatwaraga abantu n'ibintu nyuma y'amezi 18 arirukanwa akomeza gushakisha ubuzima nk'uko bisanzwe aza gushinga butike abifashijwemo n'umuherwe kaje guhakwa Valence ndetse ngana muhindurira ubuzima yaje kujya muri Kanguka nyuma Ngeze yaje gutoranywa n'abantu bo mu kazu ahabwa ikinyamakuru Kangura ikinyamakuru cyakoreshejwe nk'umurongo w'ingengabitekerezo ya genocide Ngeze Hassani nawe yafatiwe mu gihugu cya Kenya aho yari yarahungiye muri Operation Naki yajyanywe imbere y'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha akatirwa igifungo cya burundu gusa mu mwaka 2007 iki gihano cyaragabanijwe kigeza ku myaka 35 y'igifungo ubafungiye mu gihugu cya Mali guhera mu mwaka 2008 bakunzi b'Intsinzi TV uyu munsi twagarutse kuri Operation Naki yakozwe tariki ya 18 mu kwezi kwa 7 1997 nanone by'umwihariko twagarutse ku bantu bafatiwe muri Operation Naki Nairobi Kigali twanagarutse kandi no kunzira byaciyemo kugira ngo bafatwe nanone twavuze ku buryo by'abagendeke bageze imbere y'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha iki ni ikiganiro ibyahishwe iki wakiguteguriye ni Bizimana Christian afatanyije na Prudence Nsengumukiza mwumva muri iri jwi bakunzi ba Intsinzi TV mbifurije kugira impera nziza z'umwaka wa 2020 no mukobwa w'igararito wavukiye mu muryango ukennye ni umwangavu wo mu karere ka Gisagara wicaranye ku ntebe imwe y'ishuri n'umugore wa Perezida Habyarimana ni umukobwa wize neza akaminuza agashyingirwa akabyara akaba minisitiri agahamya izina rye koko kuko yitwaga Nyiramasuhuko Nyiramasuhuko Paulina wahemukiye u Rwanda Nyiramasuhuko wasebeje ababyeyi b'i Rwanda Nyiramasuhuko washishikarije interahamwe gufata ku ngufu abatutsi kazi Nyiramasuhuko wacishije agakanu abatutsi ngo ni byitso by'inyenzi reka tubabwire amakuru yahishwe y'uyu minisitiri mubi watumye kugeza na n'ubu ntababyara umwana ngo apfe kumwita Paulina Nyiramasuhuko
urubanza rwa Pole na Nyiramasuko n'itsinda bari kumwe ry'abantu batandatu rwakozwemo makosa ndenga kamere mu mategeko. Ese aya makosa waruyazi? Ndatekereza ari ubwambere ugiye kubimenya. Tega amatwi wumve neza. Ubwo yarangizaga amashuri yisumbuye yaho umwanya ukomeye muri imwe muri za ministeri zari icyo gihe. Iyi ministeri ndetse yaje no kuyiyobora ubwo yarakirangiza kaminuza mu ishami ry'amategeko mu cyahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda i Butare. Uyu munsi muri gahunda ibyahishwe turakubwira Pole na Nyiramasuhuko nk'umwana wabyirukiye mu muryango w'abakene ku Gisagara akabasha kuzamuka mu myanya ikomeye mu gihugu. Ubucuti bwe na Agathe Kanziga, umugore wahoze ari perezida w'igihugu cy'u Rwanda Habyarimana Juvenal, bwatangiriye ku ntebe y'ishuri Ecole Sociale de Karubanda, bivugwa yuko ariyo zingiro ryo kuzamuka byihuse kuri uyu mugore Pole na Nyiramasuhuko. Uyu munsi mu byahishwe kandi turakubwira no ku ruhare rwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Mu byahishwe twaguteguriye ku buzima bwe, uraza kumvamo n'uburyo yagize uruhare gushishikariza interahamwe kwica no gufata ku ngufu Abatutsi kazi n'Abahutu yewe baswaga nk'ibyitso by'inkotanyi ntiyabarobanuraga. Waba warigize se umenya ibyo yakoreye ku Mayaga ubwo ari yitabira inama yari yahabereye? Iki gihe hari imbere y'uko Jenoside iba, ariko haburaga iminsi mike kugira ngo Jenoside itangire gushyirwa mu bikorwa. Ndanakubwira ku makosa yakozwe n'urukiko rwa Arusha mu rubanza rwe. Nitwa Prudence Nsengumukiza, mbone yo kuguha ikaze muri iki kiganiro ibyahishwe ku Ntsinzi TV. Kora subscribe ujye ubana natwe mu biganiro nk'ibi, isoko y'urubogobogo ku mateka y'u Rwanda rwa Gasabo. Ndakwibutsa ko Pole na Nyiramasuhuko n'umuhungu we Arsène Shalom ntaho bari bakatuye igifungo cy'imyaka 47 n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha. N'urukiko rwari rwarakiriweho u Rwanda kugira ngo ruburanishe abakoze Jenoside yabaye mu Rwanda, Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Mbere yo kugera ku gifungo cy'imyaka 47 bari barakatiwe igifungo cya burundu bakijurira mu cyumba cy'ubujurire cy'uru rukiko kiza kumanuka kigera ku myaka 47. Igihe kimwe ubwo umunyamakuru w'Umufaransa wakoraga televiziyo ya France 24 yakoraga inkuru ku ikatirwa rye, yagize ati Pole Nyiramasuhuko, le visage féminin du génocide, yashaka kwerekana uruhare rwe muri Jenoside nk'umugore wa mbere mu mateka y'isi uhamijwe n'ubutabera mpuzamahanga ibyaha bya Jenoside n'ibyaha byibasiye inyokomuntu. Ubwo Jenoside yabaga mu 1994 yari afite imyaka 48 y'amavuko, ubageze mu kigero cy'imyaka 74. Yavutse mu 1946, avukira mu cyahoze ari Komine Ndora mu cyahoze ari Prefegitura ya Butare, ubu ni mu karere ka Gisagara. Akomoka mu muryango wari w'abahinzi, umuryango binavugwa ko ubwo yavukaga wari ubayeho mu buzima bwa gikene. Gusa bivugwa ko yize ari umunyeshuri w'umuhanga, bimwe mu byatumye agenda azamuka mu myigire ye. Turacyakubwira ku mabyiruka ya Pole na Nyiramasuhuko nuko yazamutse kugeza ubwo yinjiye mu myanya ikomeye mu gihugu, yinjira muri ministeri afite imyaka 22. Kuri ubu biragoye ko wakwinjira muri ministeri mu myanya yo hejuru ufite imyaka 22. Uracyakurikiye ibyahishwe ku Ntsinzi TV. Ibiganiro nk'ibi byahamwe no kuvuga amateka y'u Rwanda ntibikagucike. Yize amashuri abanza ku ivuko Indora muri Gisagara, nyuma yo gutsinda neza ibizamini byasozaga amashuri abanza yerekeje mu ishuri rya Ecole Sociale de Karubanda. Muri iri shuri nayo yamenyaniye bikomeye na Agathe Kanziga waje kuba umugore wahoze ari perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana. Aha Nyiramasuhuko yigaga amasomo ajyanye n'imibereho myiza y'abaturage. Mu mwaka w'1968 nibwo yashakanye na Maurice Ntahobari waje kuba perezida w'inteko nshinga amategeko, minisitiri w'uburezi n'umuyobozi w'icyahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda. Nyiramasuhuko utari ufite amashuri menshi arangiza amashuri yisumbuye ku Karubanda ku myaka 22 gusa y'amavuko. Yabaye umukozi muri ministeri yari ishinzwe imibereho myiza y'abaturage. Muri iyi mirimo yari umuyobozi ukomeye ku rwego rwo hejuru ku rwego rw'igihugu yewe, kuko yari afite inshingano zo kwigisha abagore ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ndetse n'uburere bw'abana. Aka kazi bivugwa ko yakabonye kubera ubucuti yari afitanye n'umugore wa Habyarimana Juvenal ariwe Agathe Kanziga. Ubucuti nakubwiye ko bwatangiriye ku ntebe y'ishuri kuri Ecole Sociale de Karubanda, na nyuma ubucuti bwabo bwarakomeje nyuma yo gukora aka kazi igihe kirekire. Ngo yagiriwe inama yo kongera amashuri n'uwari inshuti ye magara Agathe Kanziga mbere ngo umuryango wa Habyarimana wari warifuza kumuzamura mu ntera, ariko bakazitirwa bikomeye n'amashuri yari afite make, dore ko igihugu kigiye cyari gitangiye kugira abantu bize benshi, abize kaminuza yewe no hanze y'u Rwanda bari batangiye kuba benshi mu gihugu hose. Kuzamura umuntu ufite amashuri ya secondaire ukamujyana ku mwanya kugera kuba ministre byari bigoye muri icyo gihe. Abigiriwemo inama na Agathe Kanziga mwaka 1986 nibwo yagiye kongera amashuri
atangira mu cyahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda mu ishami ry'amategeko. Ubwo yararangije kaminuza nyuma y'imyaka ibiri, mu 1992 yagizwe minisitiri w'umuryango n'iterambere ry'abagore muri guverinoma ya Habyarimana. Umwanya Nyiramasuku yari afite icyo gihe byatumye ubwo jenoside yabaga yarayigizemo uruhare rukomeye cyane kubera ijambo yari afite mu gihugu, by'umwihariko mu cyahoze ari prefecture ya Butare aho yakomokaga. Siwe wenyine kandi yanafatanije n'umuhungu we Arsène Shalom Ntahobari, Paulina Nyiramasuhuko. Mbere gato ubwo jenoside yabaga ngo yitabira inama yari irimo abaturage abashishikariza byeruye kuzakora jenoside. Ibyo ngiye kubabwira, Intsinzi TV yabihaweho ubuhamya n'abaturage bo ku Mayaga. Ubwo inama yari irangiye ngo Nyiramasuhuko yagiye ku kabari ahitwa mu Kayanza, ahasanga ihene bari bishe, nuko afata umuhoro arayishishimura ngo yanyuzagamo akabwira abasore bari baraho bintera hamwe ati, dore ko mukwiye kubigenza ku Batutsi bose ntawe mubabarira. Uruhare rwa Paul na Nyiramasuhuko, jenoside yamaze gutangira, aha turifashisha icyegeranyo cya page nye yiruka gushyirwa ahagaragara na CNRG, komisiyo y'igihugu ishinzwe kurwanya jenoside, n'inyandiko zimwe na zimwe z'icyahoze ari urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha. Ubwo indege iyo ari umugabo w'inshuti ye Habyarimana Juvenal yahanurwaga tariki ya 6/6/1994, Paulina Nyiramasuhuko n'umuryango we baje ku ivuko mu cyahoze ari Butare. Akimara kugera mu cyahoze ari Butare, yashishikarije wari prefe wa Butare gushyira mu bikorwa umugambi wo kwica Abatutsi, arabyanga. Uyu prefe nyuma yaje no kwicwa n'interahamwe. Paulina Nyiramasuhuko wari minisitiri w'iterambere ry'umugore ubwo yashyiraga mu bikorwa umugambi wa jenoside, yarafatanije n'itsinda ryarimo umuhungu we Arsène Shalom Ntahobari wari umunyeshuri muri kaminuza nkuru y'u Rwanda mu gihe cya jenoside. Arsène Shalom Ntahobari yari afite imyaka 24. Uyu ariko yari mu bakuriye interahamwe mu cyahoze ari Butare. Mu bandi bafatanije gushyira mu bikorwa umugambi wa jenoside mu cyahoze ari Butare harimo Sylvain Nsabimana wari prefe wa Butare kuva tariki ya 19/5 kugeza ku ya 17/7 1994. Kanyabashi Silvestre wari burugumesitiri wa komine Ngoma, Alphonse Ntiziryayo wagizwe prefe wa Butare kuva tariki ya 17/7 1994, na Elia Ndayambaje wahoze ari burugumesitiri wa komine Kibayi. Nyuma yo kubona ko Abanyabutare batumvaga bagendaga baseta ibirenge mu byo yabashishikarizaga gukora, yatumije interahamwe zari ziri mu mujyi wa Kigali abarizo ziza gushyira mu bikorwa umugambi wo gutsemba Abatutsi mu cyahoze ari Butare. Itariki ya 25/5 1994, ukwezi kwari Mata kwahindutse maraso mu cyahoze ari Butare. Ni itariki itazibagirana ku mitima ya benshi mu mujyi wa Butare. Ni tariki y'Abatutsi bahigoga n'interahamwe bari bahungiye muri stade ya Butare. Ubu ni muri stade ya Huye, ahari kumbehe ya Mukura habaye kumbehe y'interahamwe, aho umuryango wa Croix Rouge niho wafashirizaga bari bahunze kubona ibiribwa n'ubuvuzi bw'ibanze. Nyiramasuhuko ubwe ngo yategetse interahamwe kujya kwica Abatutsi bari bahungiye muri stade ya Butare. Izi interahamwe ngo zari ziherekejwe n'umuhungu we Arsène Shalom Ntahobari wari ufite imyaka 24 mu gihe cya jenoside, ari n'umunyeshuri mu cyahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda. Uretse gutanga amabwiriza yo kwica Nyiramasuhuko ubwe, yabwiraga interahamwe gufata ku ngufu abagore b'Abatutsi kazi mbere y'uko babica. Abagabo baricwaga, bamwe bakicwa urubozo, abagore bo bakabanza gufatwa ku ngufu. Ikindi yibukirwaho ngo niyo watanze essence yavuye mu modoka ye yo gutwikisha abari bamaze kwicwa n'abari batarashira mu mwuka. CNRG ikomeza ivuga ko yagize uruhare mu icwa ry'Abatutsi mu bindi bice by'umujyi wa Butare nko kure yari ndetse no mu cyahoze ari ikigo cy'ubushakashatsi IRST. Ubwo leta y'abatabazi yatsindwaga, Nyiramasuhuko n'umuryango we bahungiye Bukavu. Nyuma baje kuva Bukavu bahungira muri Kenya, aho yafatiwe ari kumwe n'umuhungu we ndetse n'abandi bantu 8 bajyanwa rusha kugira ngo babaranishwe ku byaha bari basize bakoze mu Rwanda. Urubanza rwa Paulina na Nyiramasuhuko n'itsinda bari kumwe ry'abantu 6 rwakozwemo amakosa ndenga kamere mu mategeko. Ese aya makosa wari uyazi? Ndatekereza ari ubwambere ugiye kubimenya. Tega amatwi wumve neza. Kuva urukiko rwa Arusha rwatangira guca imanza mu 1997 rwahamije ibyaha abantu bagera kuri 31 rugira bere abantu 14 mu bahamijwe ibyaha harimo na Paulina Nyiramasuhuko waburanishijwe mu rubanza rwitiriwe Butare cyangwa se urubanza rwitiriwe itsinda ry'i Butare. Pierre Hazan, umwanditsi w'ikinyamakuru Justice Info n'umwarimu muri kaminuza ya Neuchâtel mu gihugu cy'Ubusuwisi, yifashishije urubanza rwitiriwe Butare agaragaza amahano yarukozwemo rukaburamo ubutabera mpuzamahanga, rukagaragaramo amakosa menshi akomeye mu mategeko, imikorere mibi n'imyitwarire idahwitse y'urukiko ku batangabuhamya n'abarokotse jenoside. Wo ukurikiye ibyashwe ku Ntsinzi TV wakwibaza ni gute urukiko rwari rugizwe n'impuguke mu mategeko zakora amakosa nk'aya? Ese aya makosa yakozwe mu rubanza rwitiriwe itsinda rya Butare ni ayahe? Ni ibyahishwe, intego yacu
no kubacukumburira inkuru z'amateka aranze igihugu cyacu. Uru rubanza rwitiriwe Butare rwatangiye muri Kamena mwaka 2001. Ni rwo rubanza runini ICTR cyangwa icyoza rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha rwaruburanishije, rwarimo abantu batandatu bashinjwa ibyaha bya jenoside n'ibyibasiye inyokomuntu. Abo ni Paul Nanye na Masuhuko, umuhungu we Arsene Shalom Ntahobari, aba burugumesiri babiri pwefumwe n'umusirikare mukuru umwe. Mu 2003 Pierre Aza mu kiganiro cye Rwanda Injustice Prise en Otage yagiranye n'umwana wari ufite imyaka 15 mu gihe cya jenoside, Esperance uvuka i Butare, wapfushije abavandimwe n'imiryango barenga 60, akaba yaranatanze ubuhamya mu gihe cy'iperereza ryakorwaga na ICTR, cyane cyane ku buryo yafashwe ku ngufu inshuro nyinshi. Ikosa ryakozwe rya mbere, umwirondoro w'umutangabuhamya washyizwe ku karubanda. Muri icyo kiganiro cyaciye kuri televiziyo yo mu Busuwisi, Esperance avuga ko urukiko rwari rwamwijeje ko rutazatangaza umwirondoro we, rwemeza kumugaragaza nk'umutangabuhamya. Ta ubuhamya bwe bwari ingirakamaro mu rubanza rwa Arsene Shalom Ntahobari wari ufite imyaka 24 mu gihe cya jenoside. Imikorere mibi y'urukiko muri uru rubanza yagaragaye bwa mbere ubwo rwakiraga mu kaga ubuzima bw'umutangabuhamya, rugatangaza imyirondoro ye kandi ubundi biba bidakwiriye. Esperance yagize ati, ubwo naragarukaga iwanjye abaturanyi bambwiye ko nabagambaniye, ubwo nabaga ndyamye mu ijoro sinabaga nizeye ko buri buke bashoboraga kuza hano bakanyica igihe cyo cyose. Irindi kosa ryakozwe muri uru rubanza no guhamura umutangabuhamya. Ikindi cya kabiri cyagaragaye nk'imikorere mibi y'uru rukiko ni amahano umutangabuhamya avuga ko yakorewe n'umwunganizi mu by'amategeko w'umunyakenya witwaga Duncan Mwanyumba, wamuhasi ibibazo bikomeretsa ku buzima bwe. Ubundi amategeko yemera igice cyo guhatana ibibazo hagati y'ababuranyi mu gihe cy'iburanisha, ibyo bita mu cyongereza cross examination, ariko ibi biba bigomba gukorwa mu buryo budakomeretsa uwakorewe icyaha. Kubaza ibibazo bikomeretsa umutangabuhamya uretse kuba bitanemeye mu gihe cy'iburanisha, ntibinemewe yewe mu gihe cyo gukusanya ibimenyetso ku cyaha cyakozwe mu gihe cy'ibazwa interrogation. Urugero kugira ngo ufashe kubyumva neza, dore ko Intsinzi TV mu kiganiro ibyahishwe harimo no kubagerageza kubahugurira ibyo mutazi neza kugira ngo mutazanabikora. Aha turi ku gace k'amategeko, turi amakosa yakozwe mu rubanza rwa Paul Nanye na Masuhuko. Urugero kugira ngo ufashe kubyumva neza, ntabwo byemewe ko abaza umuntu wahohotewe cyangwa se wahohotewe ngo wumvishe icyo gihe imibonano mpuzabitsina yari imeze ite bitewe n'ahandi wayikoze. Esperance yavuze ko Mwanyumba yamubajije ingano y'imyenda yari yambaye mbere yo gufatwa ku ngufu, itariki yaherukiraga kwiyuhagira, akamubwira ko atari kuba akurura abantu na gato, ngo yasaga nabi ku buryo atari kugira uwakurura. Yanamusabye kuvuga inshuro Arsene Shalom Ntahobari yamufashe ku ngufu, anamubaza niba yari asiramuye cyangwa se atari asiramuye. Ibi mu mategeko ni amakosa akomeye, ntabwo byemewe. Biratangaje cyane rero kumva byarakozwe n'urukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda, urukiko rwa Arusha. Mu yandi makosa yakozwe mu rubanza rwarimo Paul Nanye na Masuhuko no gukereza urubanza, nk'uko kinyamakuru Le Monde cyo mu gihugu cy'Ubufaransa cyabyanditse. Hagarukwa ku rubanza rwitiriwe itsinda rya Butare, abarorerwagamo bafashwe hagati y'1995 n'1998 rutangira kuburanishwa mwaka 2001, ariko ruza kurangira muri 2015. Uru rubanza rwarangiye burundu muri 2015 ubwo Paul Nanye na Masuhuko yahamwaga n'ibyaha bya jenoside. Iki gihe yahamwe n'ibyaha bya jenoside bigera kuri 7, birimo gukangurira abandi gukora jenoside no gufata abagore ku ngufu, akatirwa igihano cya burundu, ariko aza kujurira muri 2015 kiragabanuka kigera ku myaka 47. Iki ni nacyo gihano umuhungu we Arsene Shalom Ntahobari yahawe. We n'umuhungu we bagiye kurangiza igihano bakatiwe mu gihugu cya Senegali. Ndagushimiye byimazeyo we twabanye muri gahunda ibyahishwe ya none. Kora subscribe ku Ntsinzi TV ujye ubona ibiganiro byacu uko bisohotse. Ngushimiye ko wabanye natwe, naho ubutaha duhurira ahantu nk'aha ku isoko y'urubugobwo y'amateka aranze igihugu cyacu cy'u Rwanda. Yashinjwaga ibyaha byinshi byarimo gukora jenoside, gukangura abantu kuyikora incitement to genocide, gushyigikira atera inkunga umugambi wa jenoside, kudakoresha ububasha yari afite ngo agarike jenoside n'ibyaha byibasiye inyokomuntu. Jacques Kambanda ntabwo yigeze arushya ubutabera icyo gihe, ubwe yiyemereye ibyaha byose bya jenoside yashinjwaga icyo gihe, ndetse yarabaye umukuru wa guverinoma wa mbere wemeye ibyaha bya jenoside kuva mu mwaka w'1951 ubwo amasezerano 1950 jenoside yashyirwagaho ku mugaragaro. Aha wakwibaza ibintu byinshi, ese Kambanda yabikoreye iki? Byaturutse ku bushake bwe cyangwa nuko hari izindi nyungu yari abitegerejemo? Abantu benshi baratunguye icyo gihe bakurikije ko bari bamuzi nk'intagondwa. Aha rero
no tujye kukugezaho bimwe mu byahishwe ku rubanza rwe tunagerageza kugusobanurira mu mategeko kugira ngo byumve neza. Ndagusobanurira nk'umuntu wize amategeko kugira ngo ugerageze kumva ibyo nkubwira neza, cyane ko hari ibintu byinshi usanga abantu batarigeze bagira amahirwe yo kumenya mu bijyanye n'amategeko. Ni byahishwe ku Ntsinzi TV. Njyewe nitwa Prudence Nsengumukiza. Ubundi mu mategeko hari ihame ryitwa pre-bargaining, ugenekereje mu Kinyarwanda nk'iciririkanya ku gihano. Pre-bargaining. Yashyizwe mu bajenosideri ruharwa, ubwe yagendanaga imbunda anambaye imyenda ya gisirikari. Aho yagendaga hose, intero n'inyikirizo byari bimwe. Yashishikarizaga interahamwe ubwe akazana n'intwaro, umugambi ari kuzikoresha muri jenoside yakorewe Abatutsi. Namwe zirabashaka, zirashaka kubamarira ku icumu, kuko aho zigenda zizenguruka hose mu Mutara. Yashyizwe mu bajenosideri ruharwa, ubwe yagendanaga imbunda anambaye imyenda ya gisirikari. Aho yagendaga hose, intero n'inyikirizo byari bimwe. Yashishikarizaga interahamwe ubwe akazana n'intwaro, umugambi ari kuzikoresha muri jenoside yakorewe Abatutsi. Namwe zirabashaka, zirashaka kubamarira ku icumu, kuko aho zigenda zizenguruka hose mu Mutara, mu Bugesera, Ikibungo, muri Gitarama, mubona ko abaturage bagenda bahunga, abadahuze zikabica. Mugomba no kumenya kwirwanaho. Niyo twasabye ko abaturage batozwe ibya gisirikare bagashirika ubwoba, bakubita isasu n'ubundi. Imbunda ntikomeze kuba iy'umusirikare gusa ngo nuyibona ukuko umutima ugire ngo irirashisha. Ntabwo imbunda ari umusirikare gusa, umuntu wese ashobora kugira imbunda ye. Barasa nawe ukabarasa kuba ufite iyawe, nanjye mba ngifite buri gihe. Ngiyi gutinya. None se ziriya nsoresore z'Abatutsi bagiye muri FPR mubona babarusha iki? Babarusha ibigango. Nuba hafungiye mu gihugu cya Mali, ntaremera uruhare yagize muri jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994, nyamara ararusha imbere y'urukiko mpuzamahanga ubwo yiyemerera ibyaha byose yashinjwaga icyo gihe. Jean Kambanda mu gihe cya jenoside yazengurutse igihugu cyose ashishikariza interahamwe kwica Abatutsi ndetse aziha n'intwaro nyinshi. Yagiye kenshi kuri radio ya RTLM ashikariza interahamwe gushyira ingufu mu kwica Abatutsi. Mu tuntu tumwe azwiho yagiye amenyekanaho no kubw'inkotanyi zimaze gufata umujyi wa Kigali, leta y'abatabazi na radio ya RTLM bikambitse mu cyahoze ari Gitarama imuhanga kuri ubu. Yakomeza kubwira abantu bumva RTLM ko ikivugira i Kigali, yewe ngo barenze banagira Rusizi, akibabwira ko ikivugira mu mujyi wa Kigali aho yakoreraga. Iki gihe yanabwiraga interahamwe kuri RTLM ko bamaze gutsinda urugamba. Yababwiraga ko gahunda ari kuzahurira tariki ya mbere Nyakanga 1994 kuri Stade Amahoro, bakizihiza intsinzi yo gutsinda Inkotanyi. Ibi byari nko kwikira igitagaseka. Igisirikare cy'Inkotanyi cyari cyaramaze gufata hafi 90% by'igihugu cyose. Ubundi abazi Jean Kambanda bamuzi nk'umugabo utajya acika intege, ndetse ngo ni gake yemera gutsindwa mu buzima. Byose ngo yabikoze asiribanganye ibimenyetso wakomeza agaragaze ko ari umutsinzi mu rugamba. Kambanda na leta y'abatabazi baje kurushwa ingufu barahunga, bahungira i Bukavu, aho umuyobozi w'iyi leta Sindiko Bwawe Theodore yanagoye mu 1998 bivugwa ko yabarishwe na sida. Jean Kambanda we yavuye Bukavu yerekeza mu gihugu cya Kenya i Nairobi, yararimo kwashakisha inzira yo kumujyana ku mugabane w'Uburayi mu bihugu by'Ubufaransa n'Ububiligi, bihugu yifuzagamo ubuhungiro. Kambanda yafatiwe i Nairobi tariki ya 18 mu kwezi kwa karindwi 1997, ajyanwa imbere y'icyahoze ari urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriho u Rwanda ku cyicaro cyarwo i Arusha mu gihugu cya Tanzania ngo aburanishwe ku byaha bya jenoside. Ubushinjacyaha bw'uru rukiko bwamushinjaga yashinjwaga ibyaha byinshi byarimo gukora jenoside, gukangura abantu kuyikora, incitement to genocide, gushyigikira atera inkunga umugambi wa jenoside, kudakoresha ububasha yari afite ngo agarike jenoside n'ibyaha byibasiye inyoko muntu. Jean Kambanda ntabwo yigeze arushya ubutabera icyo gihe, ubwo yiyemereye ibyaha byose bya jenoside yashinjwaga. Icyo gihe ndetse yarabaye umukuru wa guverinoma wa mbere wemeye ibyaha bya jenoside kuva mu mwaka 1951 ubwo amasezerano 14 na jenoside yashyirwagaho ku mugaragaro. Aha wakwibaza ibintu byinshi, ese Kambanda yabikoreye iki? Byaturutse ku bushake bwe cyangwa nuko hari izindi nyungu yarabitegerejemo? Abantu benshi baratunguye icyo gihe bakurikije uko bari bamuzi nk'intagondwa. Aha rero no tujye kukugezaho bimwe mu byahishwe ku rubanza rwe tunagerageza kugusobanurira mu mategeko kugira ngo byumve neza. Ndagusobanurira nk'umuntu wize amategeko
ariko nyina ngugerageze kumva ibyo nkubwira neza cyane ko ari ibintu byinshi usanga abantu batarigeze bagira amahirwe yo kumenya mu bijyanye n'amategeko ni byahishwe ku Ntsinzi TV ngewe nitwa Prudence Nsengumukiza ubundi mu mategeko hari hame ryitwa pre-bargaining ugenekereje mu Kinyarwanda nk'icirikanya ku gihano pre-bargaining ikorwa iyo ukekwaho icyaha ari imbere y'ubushinjacyaha aha ubushinjacyaha baba bugikusanya ibimenyetso ku cyaha cyakozwe kugira ngo bujyane ikirego mu rukiko ufite ibimenyetso bifatika nawe urumva ntabwo wajya kurega udafite ibimenyetso bifatika muri pre-bargaining umushinjacyaha akoresha amayeri yose kugira ngo abone ibimenyetso ku cyaha cyakozwe pre-bargaining icirikanya ku gihano tugenekereje mu Kinyarwanda umushinjacyaha gusaba kwemera kumubwiza ukuri ku cyaha wakoze nawe yagira imbere y'umucamanza akakwakira igihano gito ku cyaha cyakozwe kubera hagaragaje ubushake bwo kumworohereza mu nzira yo gukusanya ibimenyetso ahariko nubwo abashobora kugusabira igabanuka ry'igihano si uba ufite ijambo rya nyuma mu rukiko burya kuko n'aba bari uruhande ruri kuburana umucamanza wenyine niwe ufite ijambo rya nyuma ryo kugena igihano uregwa ahabwa mu gihe atsinzwe urubanza ibi kandi nawe abikora yisunze ingingo z'amategeko aha rero abashobora kwemera icirikanya ry'igihano ryabayo hagati y'uregwa n'umushinjacyaha cyangwa kanabyanga burundu ubwo kambanda rero yagiraga imbere y'umushinjacyaha umushinjacyaha nakwita umuhanga kubera ko kumenya ukuri ku mugambi wa genocide byari kuzamworohereza akazi no ku bandi bari bakurikiranwe bya bya genocide icyo gihe yakoresheje tekiniki ya pre-bargaining yizeza Jean Kambanda ibintu byinshi kugira ngo amubwize ukuri ku byaha yarakurikiranweho ampaye n'andi makuru yuko genocide yashyizwe mu bikorwa imbere y'ubushinjacyaha Kambanda umugabo bwanwa bwinshi ibyaha byose yashinjwe yarabyemeye wakwibaza uti ni ibiki umushinjacyaha yaremereye Kambanda muri pre-bargaining icirikanya ku gihano byatumye Kambanda yemera ibyaha byose yashinjwaga umushinjacyaha yamwemereye ko azamusabira imbere y'umucamanza igihano gito igihano kitagombaga kurenga imyaka 15 yamwemereye ko hari amafaranga azahabwa menshi yaramwemereye we ko azafasha umuryango we kubona ubuhungiro ku mugabane burayi kandi umugeni nawe yari kuba arangije kino gihano cy'imyaka 15 yari kumusabira imbere y'umucamanza ngo ari kumufasha kubona ubuhungiro agashakirwa n'akazi keza mu byo yari yarize ibi byose byashituye Jean Kambanda nawe ati byose ndabyemeye ibi ntiyarazi neza ko ari amarishya mugeni tekiniki y'umushinjacyaha n'isi umuhanga tekiniki ya pre-bargaining y'umushinjacyaha n'isi umuhanga kandi kuko yari umuhanga yakoze akazi ke neza ubundi mu mategeko agenga amasezerano hari ingingo igira iti pacta sunt servanda amasezerano ntihame kuba yagiranye ubwo bageraga imbere y'umucamanza isezerano ryabaye isezerano umushinjacyaha nk'uko yabimubwiye koko amusabira igihano cy'imyaka 15 nk'uko nababwiye hejuru ko umucamanza wenyine mu rukiko ari ufite ububasha bwo kugena igihano gihabwa utsinzwe urubanza agendeye ku mategeko n'uburemere bw'icyaha cyakozwe icyo gihe umucamanza yarabyanze kuko ngo ntibyumvikanaga uburyo yari guhabwa igihano cy'imyaka 15 umuntu wakanguriye abandi gukora genocide akabaha intwaro zo kuyikora agakora n'ibindi byaha byinshi byibasiye inyoko muntu Porte 15 de l'acte d'accusation et qu'elle considère établi et convaincu que par les propos qu'Akayesu a tenu publiquement semble qui est convaincu que les 10 faits avaient engagé la responsabilité d'accusation numéro 1 direct à commettre le génocide. Tariki ya 4 Nzeri 1998 umucamanza ari yobora urubanza yakatiye Jean Kambanda igihano cya burundu. Kambanda yabaye nk'uguye mu kantu agwa mu mutego w'ubushinjacyaha. Yagerageje kujurira bwa nyuma mu cyumba cy'ubujurire gusa ubujije bwe ntacyo bwatanze kuko niwe ubwe wari waremereye ibyaha byose imbere y'ubushinjacyaha n'imbere y'umucamanza maze tariki ya 19 Ukwakira umwaka wa 2002 icyumba cy'ubujurire cy'urukiko rwa Arusha gishimangira cya gihano cyo gufungwa burundu Jean Kambanda yese ajyanwa muri gereza ya Kulikoro mu gihugu cya Mali n'umuntu ntarumva uburyo yahawe kino gihano gusa nyine kutamenya amategeko byamukozeho mu gihe umushinjacyaha w'amanota yazamutse kuko amakuru Kambanda yatanze yakomeje no korohereza ubushinjacyaha mu zindi manza zakurikiyeho ni ibyashwe ku Ntsinzi TV komeza ukore subscribe ibyegeranyo nk'ibi bivuga ku mateka y'u Rwanda ntibigucike nyuma yo kuva kuri tekiniki y'amategeko yitwa pre-bargaining kugira ngo wumve neza uburyo bwakoreshejwe ngo Jean Kambanda ubwe yiyemerere uruhare yagize muri genocide yakorewe abatutsi reka ariko nakubwire ku ncamake y'ubuzima bw'uyu mugabo umugabo w'ubwanwa bwinshi cyane Jean Kambanda kuri uyu myaka 34 y'amavuko yavukiye mu cyahoze ari komini Gishamvu muri prefegitura ya Butare ubu ni mu karere ka Huye mu ntara y'Amajyepfo Kambanda yavukiye mu muryango bivugwa ko utari ukomeye cyane
ngo yari umunyeshuri w'umuhanga mu ishuri. Ibi byatumye azamuka aza kubona buruse yo kwiga mu cyahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda i Butare. Aha yize ibijyanye n'ubucuruzi n'amabanki, aho yari mu banyeshuri batsinze neza cyane kurusha abandi. Yahawe akazi mu myanya yo hasi muri banki y'abaturage kubera ngo yari umukozi mwiza, aho yagaragazaga ubushobozi kurusha abandi mu byo yize, cyane cyane kuzana impinduka muri banki y'abaturage. Yaje kuzamurwa mu ntera ashyirwa mu myanya yo hejuru muri banki y'abaturage y'u Rwanda mbere y'uko Jenoside yakorewe Abatutsi iba. Jacques Kambanda yari vice perezida w'ishyaka rya MDR Parmehutu Hutu. Nyuma y'urupfu rwa Habyarimana Juvenal, Kambanda wari mu bakiri bato kuri icyo gihe yabaye minisitiri w'intebe muri leta y'abatabazi, yashyize mu bikorwa umugambi wa Jenoside. Yarasimbuye Agathe Uwiringiyimana wari wishwe nabo muri leta y'abatabazi, bamushinja kuba ikitso cy'inkotanyi. Ibi ni ibyahishwe ku Ntsinzi TV. Kora subscribe tujye dukomeza kubana ku byegeranyo byihariye bivuga ku mateka aranze igihugu cyacu n'afitanye isano na Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994. Tariki ya 9 Mata nibwo abagize leta y'abatabazi bishyizeho, bagiye basimbuka imirambo itabarika bajya kurahirira muri Hotel de Diplomate. Kambanda Yohani, umwe Power yari ishyigikiye muri Nyakanga aba minisitiri w'intebe, naho sindi kuvuga ngo Theodore aba perezida wa Repubulika. Leta y'abatabazi ijyaho ityo. Jyewe Yohani Kambanda, ku izina ry'Imana ishobora byose, ndahiye u Rwanda ko nzatunganya imirimo nshinzwe, ko nazahemukira Repubulika y'u Rwanda n'umukuru w'igihugu, kandi ko nzaharanira ibyagirira avuka Rwanda bose akamaro, nubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Ibihe igihugu cyacu kirimo birakomeye. Hagiye kujyaho guverinoma igiye guhura n'ikibazo gikomeye cy'intambara, n'ikibazo gikomeye cy'umutekano muke mu gihugu, n'ikibazo gikomeye cyo kubona inza yogoza uturere twinshi tw'u Rwanda, cyane cyane ikaba yaribasiye abava mu byabo n'intambara. Izo ngingo uko ari eshatu nizo amashyaka agize iyi guverinoma yashingiyeho, nizo yatanze ko kuba iz'ingenzi zizakurikizwa n'iyi guverinoma. Muri iyi mirimo itoroshye kandi muri ibi bihe bitoroshye, abaminisitiri twifuza ko bazadufasha muri iyi guverinoma n'aba bakurikira. Hari Bwana Bicamumpaka Jerome, Ministre w'Ububanyi n'Amahanga. Hari Bwana Munyezesa Faustini, Ministre w'Ubutegetsi bw'Igihugu n'Amajyambere ya Komine. Hari Madamu Ntamubyariro Agnesi, Ministre w'Ubutabera. Hari Bwana Bizimana Augustini, Ministre w'Ingabo. Hari Dr. Sabumukunzi Stratoni, Ministre w'Ubuhinzi n'Ubworozi. Dr. Rwamakuba Andrea, Ministre w'Amashuri Abanza n'Ayisumbuye. Dr. Mbangura Daniel, Ministre w'Amashuri Makuru n'Ubushakashatsi mu by'Ubuhanga. Bwana Ndabahizi Emmanuel, Ministre w'Imari. Bwana Mugiraneza Prosperi, Ministre w'Abakozi ba Leta. Bwana Nitegeka Eliezeri, Ministre w'Itangazamakuru. Bwana Mugenzi Justine, Ministre w'Ubucuruzi, Inganda n'Ubukorikori. Dr. Ngirabatware Augustine, Ministre w'Imigambi ya Leta. Dr. Bizimungu Casimir, Ministre w'Ubuzima. Bwana Ntagero Andrea, Ministre wa Transport no Gutumanaho. Bwana Habineza Jean de Dieu, Ministre w'Umurimo n'imibereho myiza y'abaturage. Bwana Nsengiyumva Rafiki ya Sainte, Ministre w'imirimo ya Leta n'ingufu. Bwana Ruhumuriza Gaspari, Ministre w'ibidukikije n'ubukerarugendo. Madamu Nyiramasuko Paulina, Ministre w'umuryango n'imibereho myiza y'abategarugori. Bwana Nzabonimana Calixte, Ministre w'urubyiruko. Ngabo abo nifuza kwa Bwana Perezida wa Repubulika kubafasha muri guverinoma gukora iyi mirimo, izi nshingano eshatu twahawe n'amashyaka yashyizeho
Murakoze. Iyo leta yimirije imbere ubwicanyi mu gihugu cyose, gutsembatsemba umututsi bitaga ikito cy'inkotanyi biba intero n'ingiro. Abantu barahigwa, bararaswa, baratemagurwa, abandi barohwa barora. Abatabazi bemezaga ko kwica abantu bakabamara ariyo ntwaro ya mbere izatuma batsinda intambara, kuko bari kuba bakamije isoko ivamo bajya kongera ababarwanya. Intwaro ya kabiri abatabazi bashingiragaho mu kurwanya intambara ni ubwinshi. Bati inkotanyi ni nke, twe turi benshi kuko turenze 90% by'Abanyarwanda, nta kuntu rero abo bake badutsinda. Mumenye ko tuzatsinda inkotanyi. Mumenye ko nta na hamwe tuzi ku isi abaturage bamaze kumva yuko umwanzi uwo ari we, ari mutoya ari mukeya, ngo abatsinde. Nanjye ndemeza ko FPR ishobora gutegeka iki gihugu. Narimwe ndemeza ko FPR ishobora gutegeka u Rwanda, nkurikije ko mwese mwashiritse ubwoba, nkurikije ko mwese mwamaze kumva ko abo rubanda nyamuke batageze no kuri 10%, mwe mukaba muri 90%, nkurikije ko musigaye mujya ku marondo akaje gutata mukagafata. Niyo mpamvu mbatumiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 kuri Stade Amahoro. Nsubiremo kandi ndifuza ko ubwo wumva inkotanyi zigira ibyitse hose, ubu butumwa bwazigeraho nazo, yuko nazo zizaba zaramaze gushyira imbunda hasi, nazo zitumiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 kuri Stade Amahoro. Icyo nzikwiye gusa ni kimwe, ni uko inkotanyi iri mu Rwanda ubu ngubu, guhera uyu munsi mbivugiye aha ngaha, itazashyira imbunda hasi ngo ishyire amaboko hejuru ivuge ko intambara irangije yayo, itazasubira i Bugande. Mwavuga muti araturema agatima, nyamara ziri igitarama ziri hose, ati buriya ni uguturema agatima, nawe rwose yirema agatima kugira ngo arebe ko yakomeza iminsi yaba yigirayo. Inkotanyi ziturusha iki mu by'ukuri? Zaturusha ko zari zaramenyereye intambara zigashyira ku bwoba zikatwiyahuraho, tuzirusha ubwinshi. Ubwo bwinshi bw'abantu nibwo bwatumye abatabazi batekereza icyo bise defense populaire, bikavuga ko buri muturage yagombaga guhabwa imbunda akayikoresha ibyo ashaka kuri bariyeri cyangwa ahandi hose agiye, yitwa ko arimo guhiga umwanzi. Nguko uko Kambanda n'abandi bakoranaga bazengurutse igihugu banyanyagiza imbunda mu baturage, babahamagarira kumara abo bakekagaho ubwitso. Niba ari imbunda bari baravuze ko twabuze, bababwiye ko zatangiye kuboneka. N'ejo umukuru w'ingabo z'igihugu nawe yarabibabwiye, kandi aya magambo mvuze nawe yasubiyemo. Niba rero ayavuga ari umukuru w'ingabo, nanjye nkayavuga ndi umukuru wa guverinoma, ni uko dufite impamvu duheraho n'ibimenyetso simusiga. Ibimenyetso ni ibihe? Iyo babwiye bati inkotanyi ziri mu Mutara, ziri i Kibungo, ziri mu Bugesera, ziri i Gitarama, ziri hose, sibyo? Inkotanyi ziri aho tuzumva zirasira, ahandi ziri. Ubu ngubu abasore bari bitoza, niyo babaha imbunda 10 gusa ukagenda ukabashyira mu Bugesera uti nimuhagume habura abarwanyi, kuko niba hari umusirikare w'inkotanyi uhari n'umwe wakomeretse ukihivuriza, ariko nta muntu uharwanira, kuko ntizishobora kubona abantu zikwirakwiza aho hose. Mujye mubyibuka namwe, mwibuke ko ari rubanda nyamuke. Ese niba twe tubura abasirikare twakohereza iyo yose, bo baba bakura hehe? Baba se babya kuturusha? Baba se bafite ubundi bushobozi? Icyo bakora baraza bagafata ikibunda kinini na kariya gato muvuze ukuntu karasa, akagihirana ku musozi, akagihigima rumwe, akakiduhiriza hano hose, mwese mukiruka.
Uti twashize hari abasirikare benshi hari twumvise igitero cy'amasasu menshi. Hari bibunda bigura amasasu arengizana mu isogondo. Imbundi aho ari umuntu yirinyuma gusumwe wenyine. Izoro nizo zibakanga. Kwamaze kubavumbura. Tuzi ko ari abo ngaho bagenda bashyira hose. Noneho abaturage bamubona bakwirukanka ati igihugu ndakigaruye. Twe rero icyo tuzakora ni ukujya gusubira aho ngaho mu butaka bwacu mu ntoki zacu iyo ngiyo za Kibungo tugasubira mu ntoki zacu mu Mutara tugasubira mu ntoki zacu mu Bugesera mwavuga muti wibabwira ibyo nibanga batava aho barimenye niba ashaka barimenye ko zikora kibarikoraho none se bafite aho bohereza ko ziko ntabwo bafite ntawe bazohereza ko ntabwo bafite ninjyewe rero ntabwo nzahuriraho nabwo baherutse kubwira kuri radiyo ngo nzakomeza nangana na ngo Karago ngo ngere mu Kivu ngo nirohemo navuze ko urugendo nzakora ari ugusubira I Kigali kuko nshaka ko uwo munsi mukuru uzaba mukaza nkabakirirayo intambara turwana ni iyanyu mwese kuko mwabonye abantu bakuye mu byabo ntabwo baje inkotanyi zishaka ubutegetsi gusa namwe zirabashaka zirashaka kubamarira ku icumu kuko aho zigenda zizenguruka hose mu Mutara mu Bugesera Ikibungo muri Gitarama mubona ko abaturage bagenda bahunga abadahuze zikabica mugomba no kumenya kwirwanaho niyo mpamvu twasabye ko abaturage batozwa ibya gisirikare bagashirika ubwoba bakubita isasu n'ubundi imbunda ntikomeze kuba iy'umusirikare gusa ngo nuyibona ukuko umutima ugiye ngo irirashisha ntabwo imbunda ari umusirikare gusa umuntu yashaka kugira imbunda ye barasa nawe ukabarasa kuko ufite iyawe nanjye mba gifite buri gihe ngiye gutinya none se ziriya nsoresore z'abatutsi bagiye muri FPR mubona babarusha iki babarusha ibigango babarusha imbaraga se babarusha ubwenge se icyo barusha nuko babarusha imbunda bakarasa baraso ngo ukagira ubwoba nawe yifate uyige nta buhanga banditse buvamo narasa nawe umurasa kuko tubarusha ubwinshi tuzabatsinde kandi ndemeza ko tuzabatsinde byanze bikunze niyo mpamvu nk'uko mwabyumvise twakomeje kubizeza ko intwaro z'abaturage zizaza ubu zatangiye kuboneka ejo iza mbere zaraje ndumva atari ibanga izaje ejo tuzaziha bari abitoje bari kumwe ku rugamba hamwe n'ingabo nitubonaho nkiyaduhe n'abaturage kugira ngo batagire bitoze ariko noneho iz'abaturage nazo ziri mu nzira niyo mpamvu nemeza ko muri ya minsi nababwiye tuzaba twatsinze kuko icyo baturusha gasi izo mbunda ubwo natwe tuzifite rero kandi nkaba narabonye twarashiritse ubwoba ntibahagarare duhangane tubahaye iminsi gusa icumi yonyine twirinze kugira dutanga amatariki ko twasangaga tudafite ibikoresho tudafite n'ubushobozi ariko noneho twiyemeje gutanga amatariki kugira ngo nabo bumve ko tudashobora gukomeza kwirukanka njye numva kuri radiyo bavuga ngo nzakomeza nzinga Karago ngo ngenda ngenda nagira ngo mbamenyeshe ko noneho nzasubira I Kigali nkahangana nabo ndi I Kigali ntaho nzongera kujya ahandi hatari I Kigali intwaro ya gatatu abatabazi bakoresheje ni itangazamakuru abari ku isonga muri ibyo ni Gahigi Gaspari na Nahimana Ferdinand icyo gihe bombi bari bagikora muri Orenforu Nahimana yiyobora Gahigi ari umunyamakuru baza ndetse guhurira kuri radio rutwitsi RTLM wabumva bavuga nkuko bavugaga icyo gihe yagira ngo bari miseke igoroye ntakuntu uretse na radio y'igihugu nundi uzashyiraho radiyo nundi washyizeho kuko uwashyizeho radiyo ni kuva repubulika ni nk'umuhanga n'umuntu ku giti cye cyangwa ku bantu bishyize hamwe bashobora gushyiraho radiyo yabo cyangwa bagashyiraho ibinyamakuru byabo igihe ibyo bintu biriho ntabwo ababishyizeho bashobora kwemera ko hagira ikitangarizwa muri ibyo bintu kitakurikije umurongo ababishyizeho bahaye ibyo ngibyo umurongo rero hano rutugwa repubulika zahaye radiyo rwanda na Orenforu
nuko baravuga bati ntabwo dushobora kwemera ko habaho ibintu politiki y'igihugu nk'ibitekerezo bihungabanya umutekano nk'ibitekerezo bisite divisioniste raciste difamatoire etc. ibyo nibiba n'ibintu ku isi hose bizwi kuko ntabwo uretse na radio y'igihugu ndetse n'ikinyamakuru cyigenga nko mu Burayi ntabwo bashobora kukwemerera no kuba ufite ikinyamakuru cyawe gukora ibintu byitwa reside sioniste ntabwo ushoboka wabikoze bagufunga. Nyuma y'ibikorwa nk'icyo mu Bugesera bigaragara ko byari integuza y'itsembatsemba rurangiza, ubutegetsi bwaje kumva ko bishoboka kumara ababurwanya n'abandi bose butishimiye. Reka noneho saho buboneye ingufu zitwa power bwumvise ko nta kindi cyaburaga uretse nyine iyo power yasenya amashyaka yarwanyaga Habyarimana, uyu agasigara ari ikigirwamana. Habyarimana yasinye amasezerano y'amahoro atabyemera kwa ari ukwiyerurutsa ngo amahanga aceceke. Nyuma y'amezi ane ayo masezerano asinywe ariko kuyakurikiza byarananiranye, nibwo intambwe ya mbere igaragara yatewe. Abagombaga guhagararira FPR mu nzego z'inzibacyuho basesekaye Kigali, abantu bariruhutsa bakeka ko noneho ibintu bitangiye kujya mu buryo. Siko byagenze, ahubwo amananiza yarushijeho kuboneka. Tariki ya gatanu mutarama 1994 harahiye Habyarimana wenyine, ahasigaye izindi nzego zirananirana. Tariki ivuzwe ntiyubahirizwe, indi yumvikanyweho ikaburiramo, bityo ku buryo abantu bageze aho bakarambirwa utubazo twavukaga ku munota wa nyuma. Atubwira ati nejo tuzagaruka, ntimuzarambirwe. Natubwira ati nejo bundi bizabukwa. Murakoze. Icyabibujije uyu munsi ntacyo nzi, ntacyo mbona bitewe n'inama twakoze kwa gatanu. Twari twumvikanye kuri MDR, twumvikana kuri PDI birarangira. Ikibazo cya CDR turavuga tuti uko bizumvikana kose ntabwo kigomba kubuza inzego kujyaho. Ntabwo ikibazo cya CDR kigeze gifatwa comme préalable uko bavuga mu Gifaransa, ntabwo ari préalable yo kugira ngo inzego zigeho. Nta kibazo cyari gihari, ntacyo nzi kugeza ubu, nta mpamvu yabuje perezida wa Repubulika kuza nzi no kwimubaza. Tariki ya gatandatu mata muri 1994 hashize amezi 8 amasezerano ya Arusha asinywe by'imfabusa. I Dar es Salaam muri Tanzania hateraniye inama y'abakuru b'ibihugu igamije kwiga uko ikibazo cy'u Rwanda cyari kimaze kubiha agaterera nzamba cyakemuka. Habyarimana yari muri iyo nama. Atahutse nibwo indege ye yarashwe igwa mu busitani bw'inzu yabagamo. Dore ibisigazwa by'iyo ndege byafashwe ikimara guhanurwa. Thank you.
Habyarimana akimara gupfa nibwo umugambi w'itsembatsemba watangiye mu by'ukuri. Habanza kwicwa abategetsi n'abanyepolitiki batavugaga rumwe n'ubutegetsi na ya pawa twababwiye. Tariki ya 9 Mata nibwo abagize leta y'abatabazi bishyizeho. Bagiye basimbuka imirambo itabarika bajya kurahirira muri Hotel de Diplomate. Kambanda Yohani umwe pawa yari ishyigikiye muri Nyakanga aba ministre w'intebe naho sindi kubwa bo Theodore aba president wa Republika. Leta y'abatabazi ijyaho ityo. Jewe Yohani Kabanda ku izina ry'Imana ishobora byose ndahiye u Rwanda ko nzatunganya imirimo nshinzwe ko nazahemukira Republika y'u Rwanda n'umukuru w'igihugu kandi ko nzaharanira ibyagira avuka Rwanda bose akamaro nubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko. Ibihe igihugu cyacu kirimo birakomeye. Hagiye kujyaho guverinoma igiye guhura n'ikibazo gikomeye cy'intambara. N'ikibazo gikomeye cy'umutekano muke mu gihugu, n'ikibazo gikomeye cyo kubona inza yogoza uturere twinshi tw'u Rwanda, cyane cyane ikaba yaribasiye abava mu byabo n'intambara. Izo ngingo uko ari eshatu nizo amashyaka agize iyi guverinoma yashingiyeho, nizo yatanze ko kuba iz'ingenzi zizakurikizwa n'iyi guverinoma. Muri iyi mirimo itoroshye kandi muri ibi bihe bitoroshye, abaminisitiri twifuza ko bazadufasha muri iyi guverinoma n'abo bakurikira. Hari Bwana Bicamumpaka Jerome, ministre w'ububanyi n'amahanga. Hari Bwana Munyezesa Faustini, ministre w'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komine. Hari Madamu Ntamabyariro Agnesi, ministre w'ubutabera. Hari Bwana Bizimana Augustini, ministre w'ingabo. Hari Dr. Sabumukunzi Stratoni, ministre w'ubuhinzi n'ubworozi. Dr. Rwamakuba Andrea, ministre w'amashuri abanza n'ayisumbuye. Dr. Mbangura Daniel, ministre w'amashuri makuru n'ubushakashatsi mu by'ubuhanga. Bwana Ndabahizi Emmanuel, ministre w'imari. Bwana Mugiraneza Prosperi, ministre w'abakozi ba leta. Bwana Nitegeka Eliezeri, ministre w'itangazamakuru. Bwana Mugenzi Justine, ministre w'ubucuruzi, inganda n'ubukorikori. Dr. Ngirabatware Augustine, ministre w'imigambi ya leta. Dr. Bizimungu Kazimiye, ministre w'ubuzima. Bwana Ntagero Andrea, ministre wa transport no gutumanaho. Bwana Habineza Jean de Dieu, ministre w'umurimo n'imibereho myiza y'abaturage. Bwana Nsengiyumva Rafiki ya Sainte, ministre w'imirimo ya leta n'ingufu. Bwana Ruhumuriza Gaspari, ministre w'ibidukikije n'ubukerarugendo. Madamu Nyiramasuko Paulina, ministre w'umuryango n'imibereho myiza y'abategarugori. Bwana Nzabonimana Calixte, ministre w'urubyiruko. Ngabo abo nifuza kwa Bwana Perezida wa Repubulika kubafasha muri guverinoma gukora iyi mirimo, izi nshingano eshatu twahawe n'amashyaka yashyizeho. Murakoze.
iyo leta yimirije imbere ubwicanyi mu gihugu cyose gutsembatsemba umututsi bitaga ikito cy'inkotanyi biba intero n'ingiro abantu barahigwa bararaswa baratemagurwa abandi baruhwa barora abatabazi bemezaga ko kwica abantu bakabamara ariyo ntwaro ya mbere izatuma batsinda intambara kuko bari kuba bakamije isoko ivamo bajya kongera ababarwanya intwaro ya kabiri abatabazi bashingiragaho mu kurwanya intambara n'ubwinshi bati inkotanyi ni nke twe turi benshi kuko turenze 90% by'abanyarwanda nta kuntu rero abo bake badutsinda mumenye ko tuzatsinda inkotanyi mumenye ko nta na hamwe tuzi ku isi abaturage bamaze kumva yuko umwanzi uwo ari we ari mutoya ari mukeya ngo abatsinde nanjye ndemeza ko FPR ishobora gutegeka igihugu na rimwe ndemeza ko FPR ishobora gutegeka u Rwanda nkurikije ko mwese mwashiritse ubwoba nkurikije ko mwese mwamaze kumva ko abo rubanda nyamuke batageze no kuri 10% mwe mukaba muri 90% nkurikije ko musigaye mujya ku marondo akaje gutata mukagafata niyo mpamvu mbatumiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 kuri stade amahoro subiremo kandi ndifuza ko ubwo wumva inkotanyi zigira ibyitse hose ubu butumwa bwazigeraho nazo yuko nazo zizaba zaramaze gushyira imbunda hasi nazo zitumiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 kuri stade amahoro icyo nzibwiye gusa ni kimwe ni uko inkotanyi iri mu Rwanda ubu ngubu guhera uyu munsi mbivugiye aha ngaha itazashyira imbunda hasi ngo ishyire amaboko hejuru ivuge ko intambara irangije yayo itazasubira i Bugande mwavuga muti araturema agatima nyamara ziri igitarama ziri hose ati buriya ni ukuturema agatima nawe rwose yirema agatima kugira ngo arebe ko yakomeza iminsi yaba yigirayo inkotanyi ziturusha iki mu by'ukuri zaturushaga ko zari zaramenyereye intambara zigashyira ikubwoba zikatwiyahuraho tuzirusha ubwinshi ubwo bwinshi bw'abantu nibwo bwatumye abatabazi batekereza icyo bise defense populaire bikavuga ko buri muturage yagombaga guhabwa imbunda akayikoresha ibyo ashaka kuri bariyeri cyangwa ahandi hose agiye yitwa ko arimo guhiga umwanzi nguko uko Kambanda n'abandi bakoranaga bazengurutse igihugu banyanyagiza imbunda mu baturage babahamagarira kumara abo bakekagaho ubwitso niba ari imbunda bari baravuze ko twabuze bababwiye ko zatangiye kuboneka n'ejo umukuru w'ingabo z'igihugu nawe yarabibabwiye kandi aya magambo mvuze nawe yasubiyemo niba rero ayavuga ari umukuru w'ingabo nanjye nkayavuga ndi umukuru wa guverinoma nuko dufite impamvu duheraho n'ibimenyetso simusiga ibimenyetso ni ibihe iyo babwiye bati inkotanyi ziri mu Mutara ziri i Kibungo ziri mu Bugesera ziri Gitarama ziri hose si byo inkotanyi ziri aho tuzumva zirasire ahandi ziri ubu ngubu abasore bari abitoza niyo babaha imbunda 10 gusa ukagenda ukabashyira mu Bugesera uti ni muhagume nta muntu wabarwaye kuko niba hari umusirikare w'inkotanyi uhari n'umwe wakomeretse ukihivuriza ariko nta muntu uharwanira kuko ntizishobora kubona abantu zikwirakwizaho hose mujye mubyibuka namwe mwibuke ko ari rubanda nyamuke ese niba twe tubura abasirikare twakohereza iyo yose bo baba bakura he baba se byakuturusha baba se bafite ubundi bushobozi icyo bakora baraza bagafata ikibunda kinini na kariya gato muvuze ku rukarasa akagishyira hano ku musozi akagigima ari umwe akakiduhiriza hano hose mwese mukiruka muti twashize hari abasirikare benshi hari twumvise igitero cy'amasasu menshi hari ibibunda bigura amasasu
arenga ijana mu isogondo imbundi imwe ari umuntu uyiringiwa gusa umwe wenyine izo ni zo bakanga twamaze kubagumba tuzi ko ari abo ngabo bagenda bashyira hose noneho abaturage bamubona bakwirukanka ati igihugu ndakigaruye twe rero icyo tuzakora ni ukujya gusubira aho ngaho mu butaka bwacu mu ntoki zacu iyo ngiyo za kibungo tugasubira mu ntoki zacu mu mutara tugasubira mu ntoki zacu mu bugesera mwavuga muti wibabwira iryo nibanga batava aho barimenye niba ashaka barimenye ko zikora kibarikoraho none se bafite aho bohereza ariko nzi ko ntabwo bafite ntabwo bazohereza ko ntabwo bafite ninjyewe rero ntabwo nzahuriraho nabwo baherutse kubwira kuri radiyo ngo nzakomeza nangana na ngo karago ngo ngere mu kigo ngo nirohemo navuze ko urugendo nzakora ari ugusubira i Kigali kuko ushaka ko uwo munsi mukuru uzaba mukaza nkabakirirayo intambara turwana ni iyanyu mwese kuko mwabonye abantu bakuye mu byabo ntabwo baje inkotanyi zishaka ubutegetsi gusa namwe zirabashaka zishaka kubamarira ku icumu kuko aho zigenda zizenguruka hose mu mutara mu bugesera ikibungo muri gitarama mubona ko abaturage bagenda bahunga abadahuza zikabica mugomba rero kumenya kwirwanaho niyo mpamvu twasabye ko abaturage batozwa ibya gisirikare bagashirika ubwoba bakubita isasu n'ubundi imbunda ntikomeze kuba iy'umusirikare gusa ngo nuyibona ukuko umutima ugire ngo irirashisha ntabwo imbunda ari umusirikare gusa umuntu wese ashobora kugira imbunda ye barasa nawe ukaba warasa kuba ufite iyawe nanjye mba nyifite buri gihe ngiye gutinya none se ziriya nsoresore z'abatutsi bagiye muri FPR mubona babarusha iki babarusha ibigango babarusha imbaraga se babarusha ubwenge se icyo barusha ni uko babarusha imbunda bakarasa baraso ubwo ukagira ubwoba nawe uyifate uyige nta buhanga banditse buvamo narasa nawe umurasa kuko tubarusha ubwinshi tuzabatsinde kandi ndemeza ko tuzabatsinde byanze bikunze niyo mpamvu nk'uko mwabyumvise twakomeje kubizeza ko intwaro z'abaturage zizaza ubu zatangiye kuboneka ejo iza mbere zaraje ndumva atari ibanga izaje ejo tuzaziha bari abitoje bari kumwe ku rugamba hamwe n'ingabo nitubonaho nkiyaduhe n'abaturage kugira ngo batangire bitoze ariko noneho iz'abaturage nazo ziri mu nzira niyo mpamvu nemeza ko muri ya minsi nababwiye tuzaba twatsinze kuko icyo baturushaga si izo mbunda ubwo natwe tuzifite rero kandi nkaba narabonye twarashiritse ubwoba ntibahagarare duhangane tubahaye iminsi gusa icumi yonyine twirinze kujya dutanga amatariki ko twasangaga tudafite ibikoresho tudafite n'ubushobozi ariko noneho twiyemeje gutanga amatariki kugira ngo nabo bumve ko tudashobora gukomeza kwirukanka ndumva kuri radiyo bavuga ngo nzakomeza nzinga akarago ngo ngenda ndagira ngo mbamenyeshe ko noneho nzasubira i Kigali nkahangana nabo ndi i Kigali ntaho nzongera kujya ahandi hatari i Kigali intwaro ya gatatu abatabazi bakoresheje ni itangazamakuru itangazamakuru ryateguye iyo ngoma ryagombaga no kuyifasha kugera ku migambi yayo RTLM niyo yari ku isonga nyuma intero yayo yikirizwa na radiyo Rwanda ndetse na televiziyo n'ingabo zayo mu by'ukuri inkotanyi zizashyira ibyo birumvikana ko zizashyira zikarangira rwose muri iki gihugu urebye uko zipfa wagira ngo zirazuka ariko zo ziribeshya ngo zirazuka ariko ntabwo zizuka zirashyira buhoro ariko se mama noneho za nkotanyi zanerefonaga zagiye he zigomba kuba zarashize inga twiririmbire muze twishime nshuti inkotanyi zashize muze twishime nshuti yewe imana ntirenganya wima igihugu amaraso akazanyobwa n'imbwa kandi zikayanywera ubusa intero ni imwe inyikirizo ni imwe abanyarwanda bose bamaze kumva ko gushikama ugahangana n'umwanzi ari byo byonyine
bizatuma igihugu cyacu kigarura amahoro. Ibyo Minisitiri w'Intebe Yohani Kambanda yarabyiboneye ubwo yasuraga Komine Nyakabanda muri Perefegitura ya Gitarama. Minisitiri w'Intebe Yohani Kambanda yunzemo ati birakabije, ntabwo subiramo. Wima igihugu amaraso akazanyobwa n'imbwa kandi zikayanywera ubusa. Intero ni imwe, inyikirizo ni imwe. Abanyarwanda bose bamaze kumva ko gushikama ugahangana n'umwanzi ari byo byonyine bizatuma igihugu cyacu kigarura amahoro. Ibyo Minisitiri w'Intebe Yohani Kambanda yarabyiboneye ubwo yasuraga Komine Nyakabanda muri Perefegitura ya Gitarama. Minisitiri w'Intebe ati mumenye ko tuzatsinda Inkotanyi. Ikindi cyaranze ingoma y'abatabazi ni ugushyiraho abategetsi bavuga rumwe nabo kandi bahuje imigambi. Uwo ni Burugumesitiri washyizweho n'abatabazi I Nyabikenke muri Gitarama. Igikorwa cy'agahebuzo muri ibyo byo gushyiraho abategetsi b'abatabazi cyabaye icyo gushyiraho Inteko Ishinga Amategeko mu minsi ya nyuma iyo ngoma igiye guhirikwa. Perezida w'iyo Nteko Ishinga Amategeko yabaye Nzirorera Yozefu. Ibihe turimo birakomeye, buri muntu wese ahari ndakeka ko buri wese mu rwego arimo ubu abaturage bahanze buri wese amaso. Abaturage bahanze amaso muri iki gihe Perezida wa Repubulika na Guverinoma y'abatabazi. Uru rwego ruri rugiyeho ndakeka ko ruje ruze kunganira izo nzego zombi zariho. Namwe rero badepite mumenye yuko abaturage ari mwe bahanze amaso, ari mwe bari bategereje ngo barebe kuko niba hari icyo muza kongeraho. Ibyo byose ariko byari ukwiha akanyabugabo, mbese byari nka bimwe bita ibitabapfa. Kuko uko intambara yagendaga ibotsa igitutu niko bikuriragamo akabo karenge. Nka bariya badepite bashyizweho hasigaye iminsi mike ngo bakwire imishwaro muri Zaire. Bagenda bagira cyakora basize bazambije igihugu. Bagiye kandi basahuye umutungo utabarika w'igihugu, maze ibyo batashoboye gutwara basiga babyishe. Ibyo batishe nabyo bihitanwa n'intambara, nk'ibi byuma bya radio na televiziyo byabaga ijari mbere y'intambara. Ntawamenya ko Jari yigeze kugaburira igihugu cyose mu majwi n'amashusho ya radio na televiziyo. Izi ngero nke twashoboye kubona zidusigire isomo. Ubutegetsi bubi nka buriya bw'abatabazi burasenya ntibwubaka. Abariho n'abazaza bazahore babizirikana. Kandi Imana irinde u Rwanda kuzongera kugwirirwa n'ishyano nk'ibyarugwiriye ku ngoma y'abatabazi.